Tutangira ikiganiro cy'uyu munsi n'ubundi umusiko turi kuwa kabiri ni wa munsi twahariye ingazi y'ubwiyunge nyakuri aho tuganira kubyerekeranye n'uburyo abanyarwanda bagombye kubana mukanya mvuga ni radio Urumuri nyine nk'indi makuru byose ifite izangirwa za eshatu ingingo yo former d'abord gutanga amakuru kabwira amakuru abantu ko ari ikintu cyitwa former yaspe ya kabiri yo guforma abantu kuvuga gutuma abantu bagira imitekerereze mukanya muri Gifaransa narimo ngaragaza uburyo ibintu byagiye bibwira abanyarwanda usanga baragiye akenshi bavuga cyo gutekereza batijya kwicara mututsi kugenda ukamutema genda urasiranya n'indwe y'umuhutu kugenda ukayirasa ntutekereze pourquoi ndamurasi yangiza no cyo ni kintu tubatoremo hano turagira guhindura imitekerereze yacu rero nuko twaje gusanga hano kuri radio Urumuri hari ikintu gikomeye cyane hari ikibazo gikomeye cyane kiri mu Rwanda rwacu ikintu cyitwa ikibazo cy'amoko musoke kuvuga ko mu Rwanda ngo hari abantu babiri barwanira ubutegetsi abahutu n'abatutsi abatwagura no kwakira ku ruhande sinzi impamvu ariko nibagenda buri gihe muri imyaka 50 cyangwa ijana ya nyuma 50 cyane na 60 bagiye barwana ubutegetsi ntamba zageze kuva mu 1993 1994 na n'ubu ngubu yabikomeza usanga ari abantu barimo kurwana ubutegetsi mu gihe mu cyaro cyacu umugabo bati se kwanje kwibaza ati ayo moko ni bwoko ki mwumvise abantu baje kugira kuri atana za radio Urumuri batandukanye bamwe bavuga bati twemera rwose bamwe bati nukubeshya ayo moko ntabaho rwose ntabaho nukubeshya n'ibintu abanyapolitike bahimbye na moko ya politike abandi bati reka da bati ayo moko ariho rwose ndetse numva ndi umuhutu nge mwumvise mu byumweru bibiri bishize umugabo witwa Esone atubwira ati ngende umuhutu rwose ndetse n'umuzukuruza wa Mashira rwose ndi umuhutu wuzuye akabyemera akabyasuma n'abandi batuma ko ari abatutsi bakabyasuma rwose ngende numva n'umututsi ngewe abandi batoya bari bavuga bati twebwe tunavanze abahutsi abavutse nyine ko moko yombi ugasanga rero urwo ruvangitirane rw'ibitekerezo by'abanyarwanda rero babyera rw'ibitekerezo by'abanyarwanda urwo ruvangitirane rw'ibitekerezo by'abanyarwanda nibyo usanga bigera bigasekurana bikabyara ibyo tuzi mateka yacu twagiye duhura nabyo kuva muri 1959 kugeza ubu ngubu uretse ko na mbere yaho naho byari byarabaye turagira ngo uyu munsi twongere tugaruke kuri iyo ngingo tureba twongeye tumva no abandi kuko bariho iyo uvuze ikintu cyitwa ubwoko bw'abatutsi n'abahutu ibitekerezo biratandukanye rwose uyu munsi urugumve nanone undi uri buze kongera kandi kantu gatoya ariko natinze renga mbaze mbazanire abatumirwa banjye turi kumwe nabo uyu munsi batangire tuganire reka ndetse mere kuri bwana Venuste ndabona ari wafunguye mikoro yagiye mbaze gusubiza mwire neza bwana Venuste ndangida gushuje bwana Celestine nahazindukiye ndaje kumva umushyitsi wawe mushya kandi naje no kugira ngo ngire icyo namara urakoze cyane rwose kakurikiza rero bwana musomesha Aloyizi nawe bwana Aloyizi musomesha mwiriwe neza Celestine namwe kandi turi kumwe muri iki kiganiro ndabasuhuza cyane kandi ndasuhuza n'abadukurikiye bose kandi mbifuriza amahoro murakoze cyane reka rero mu gihe nyine mu Birigi nze mbazanira uyu mutumirwa wacu mushya nyine nawe uzanye ibitekerezo bishya bwana Sylvestre Nsengiyumva mwiriwe muraho bienvenue kuri radio Urumuri murakaza neza reka bose bahire nanjye ndagusuhuza sinzi niba unyumva neza ko n'ubwa mbere najya kuri Zoom kuva navuka mukwa yatuzurende bigiye buri kintu cyose gintangiriro turakumva neza rwose nakureba neza rwose ahubwo ndabona nuko inyuma yande baze gutora turi vide rwose iyo ari uje mu vinyo ukaduha oya abana ntibararyama bazinywa nyuma bamaze kurya murakoze cyane rwose bienvenue kuri radio Urumuri rero ndasuhuza na musomesha ushire na yibeshye kuri prenoye mwita François ariko yitwa Louise en fait je m'excuse rero ndagira ngo musuze nyuma ndasuhuza na Venuste y'indi zina rye ntabwo ngize ko namusuhuza yaremye Venuste Venuste mwakaba mwese ngira ngo no tujye mu Rwanda hakurya iriya hakurya mu Rwanda muri Canada kwa François Munyabagisha bwana François Munyabagisha muratwumva mwiriwe muraho ukomere se bahire we turabumva muraho murakomeye
ubwo nishimiye rero no gusoza abavandimwe bose turi kumwe n'abandi kandi batwumva n'abazumva iki kiganiro aho bari hose. murakoze muzi rero ko ushe twabuze ikiganiro mu minsi yashize twabuze ikiganiro ku itariki ya 12 z'ukwa mbere aho nyine harimo na wa mutumire wacu wari wajemo nawe witwa Hesroni nawe atubwira ibitekerezo bye ku buryo abona amoko. Nyuma rero abadukurikiye ibiganiro rwose turashimira kuko bigaragara ko ibiganiro bigira dukora bigenda bigira aho bikora abantu bagatanga ibitekerezo byabo. Ikiganiro cyatumye Bwana Nsengiyumva Sylvestre nawe akora ikindi kiganiro agira icyo kivugaho, we azana ndetse n'ibindi bisobanuro bindi bishya ku byerekeranye n'amoko, we azanamo ikindi kintu cyo tutari tuzi rwose. Akaba impamvu nagiye ariwe mperaho abanze atugezeho ibitekerezo bye uko we abona ibintu, uko abona ikibazo cy'amoko, kuko twe twibaza tuti ayo moko ni bwoko ki? Ese Bwana Sylvestre Nsengiyumva wowe ayo moko y'u Rwanda abahutu abatwatutsi wumva ari bwoko ki? Wumva ari iki? Wumva ahagaze gute? Wumva ateye ate Bwana Sylvestre Nsengiyumva? Ndagushimiye Sebahinge. Igihe icyatumye nkora kiriya kiganiro uzi ko nakoraga reaction kuri kiriya nyine mwari mwakoze, cyane cyane nagira ngo ngewe nshimangire yuko amoko mu Rwanda biriya Hutu, Tutsi na Twa ko habaho ndetse ukuri kwayo mu mateka nuko yabayeho nyine, ariko cyane cyane ngewe numva ko ndetse n'ukuri kwayo mu mateka rwose umuntu atabitindaho cyane, kuko ikitwenteresa ni ukuri kwayo k'uyu munsi, kubera ko uyu munsi ikibazo cy'amoko mu Rwanda ni ikibazo gikomeye kituremereye. Ndakeka ko kuva habaho iriya revolisiyo yiswe y'abahutu muri 1959 iki kibazo kitamaze kwicara munsi y'abantu bageze kuri 3,000,000. Donc urumva ko muri sosiyete runaka ikibazo nk'icyo cy'abantu bangana batyo ari ikibazo gikomeye cyane, nuko kiba gihari ku buryo hari igihe urugero nigeze gutanga mu kindi kiganiro nigeze gukora muri Sama Murete mu mpeshyi yo natangaga urugero mvuga nti nk'ubu ngubu aka kabati kari inyuma yanjye gatangiye gushya, noneho ngewe ngahamagara babandi ba kizimyamwoto aho bita abapompiye, bageze hano bagatangira kwicara hariya kujya impaka yo kumenya niba kano kabati kabaho cyangwa katabaho. Ngewe twagirana ibibazo cyane, ku gihe cyo mbara nifuza nuko nyine kaba kareba ariko ko batangira bakazimya no kwirirwa baspekira kumenya niba kabaho cyangwa katabaho. Rero ngewe niyo mpamvu navuga ko uretse ko memu historiquement nyine ayo moko yabayeho, ariko ubu ngubu hariho ku buryo buri pertinent sociologiquement kandi buri pertinent politiquement. Ikiganiro giherutse guca kuri Real Talk ni shene nemera cyane gukora umunyamakuru w'umunyamwuga nkamwe nuko nemera ubundi ndakuyireba. Ikiganiro aherutse gukora n'abandi batumirwa babiri bavuga yuko mu Rwanda kandi uzi ko birwa bavuga ngo umunyarwanda bakomoka atabaho. Twavumbuye yuko muri icyo kiganiro twavumbuye ko hasigaye hari iringaniza mu gushyiraho ibyo bita njyanama, kuvuga za conseil communal, za zindi bashyiraho noneho zikitoramo meya. Barabyumva ko bakora iringaniza ngo rishingiye ku moko. Donc urumva ko
ryaringaniza inkotanyi nyine zagayaga ryari ngiri ryari ryarazanywe n'umubyeyi nyine kinani urabyumva nuko ubu bararigamye mbese byabaye nka wa muganda kwa bivuga ngo nubwo bwose muri disikuru bo bemeza ko amoko atabaho ariko mu bikorwa ndetse ndabona bibashimira yuko bakora iryo ringaniza ubwo ni ukuzareba nyine uburyo rikorwa ariko nibura ni intambwe ya mbere yo kwemera yuko ayo moko abaho kandi yuko ukubaho kwayo byo bita l'existence sociologique réalité sociologique yayo byaba porté muri espace politique urabyumva nibyo navuga ndetse nkavuga ko iki kibazo cy'amoko aho kuguma guspekera kumenya niba cyangwa atabaho tugomba kugifatisha amaboko abiri kuko ntabwo tuzigera tubasha kubaka umuryango nyarwanda ibyo mu gifaransa bita état nation igihe cyose iki kibazo tutari twakibonera igisubizo nuko rero tubagera nyine aho tureba nyine igisubizo hari urugero rwiza rutanze uvuga uti akabati kanjye karimo gashya icyo ntegereze ku bapompiye cyangwa se abantu banyibaza umuntu uko baza bakanzimiza akabati nkagira ariko ubuya nabo barabanza bakareba akari akabati buriya gakoze mu cyuma mama kari gakoze mu rubaho mu cyuma n'uburyo gakozemo bareba uburyo bwo kukazimya buratandukanye burya umuriro waturutse kuri gazi umuriro waturutse kuri esanse umuriro waturutse ku biti byaka burya kuwuzimya bakoresha ibintu bitandukanye burya niyo mpamvu rero bagomba muri ya nzu mama yo kwa Sylvestre harya nta bombone ya gazi yari irimo vara nta tukiri noneho tukamenya bikora vuba vuba kubera ko nyine bagomba kuzimya umuriro ariko bagomba kugira ikintu mu mutwe ko barebye nabi bafata ikintu kizimya esanse akabiti bakoresha mu kuzimya ibigira gazi ahubwo ugasanga barabyongereye ubwo kubyo rero impamvu nyine duhera aho ngaho waruvuze ruti ngewe nemera ko amoko abaho akabaho rwose ko ari réalité sociologique twavuze hari ese wowe uhera hehe nihe wumva wemeza kuko amoko mu Rwanda abaho bwana Sylvestre Ngiyumva mbo icyambere meraho nuko biriya bavuga ngo n'abazungu bagize ntabwo nemera ko umuzungu yahimbye ijambo hutu agahimba ijambo tutsi agahimba ijambo twa ayo ni amagambo ya kinyarwanda kuko bivuga ngo yasanze ihari ubwo umuzungu uribuka ko yaje kuva Rwabugiri 1840 niba ari 1890 hasi urabyumva icyo gihe rero nibura duhereye aho ku ngoma ya Rwabugiri amoko yari hutu tutsi natwo hanyuma umuzungu nkuko nabivuze muri cya kiganiro yibajije nkuko namwe mu byibaze effectivement kumenya ngo cya kibazo gikunda kubazwa n'umutumirwa uri hano w'umuhanga witwa François Munyabagisha abaza ngo ayo moko ni bwoko ki sibyo siyo wambere kibaje umuzungu yaraje arakibaza urabyumva noneho mu kugisubiza yararebye akora bijyanavuze mu cya kiganiro za études anthropologiques sociologiques asanga ayo moko atandukanijwe icya mbere nuko asa nuko abo basa ukuntu bateye urabyumva ko batandukanye ndatanga urugero adetermina yuko abatutsi baba barebare muri rusange gusumba abahutu bakaba barebare muri rusange gusumba abatwa mu rugero kwa n'ibindi ya morphology arangije akurikije ibyo yabonye aho ngaho adetermina ko harimo za différence za nuance culturelle mu mibereho yabo urabyumva ibyo byose arabidocumenta arabyandika ndetse bigeze aho
aho abanyarwanda batangiye gukora nabo za recherche historique hari witwa Alexis Kagame padiri wanditse nawe akonfirima ibintu nk'ibyo ngibyo by'abazungu banditse nyuma ya revolution muri 1959 hajyaho leta yiswe y'abahutu ntibigeze babivuguruza ahubwo ndetse bavuze ko bakoze revolution barabyumva ntibabivuguruza ingaji karinga barayipromotinga abariyo batwigisha muvuga ngo ko bemeye ko ibirimo ari ibyo ndetse n'ibindi uwo mugabo yakomeje kwandika nyine umupadiri abandi benshi nibyo bahereho hari abahutu benshi ndetse bita continuateur no kuvuga ngo abantu bashinzwe gukomeza ibyo Kagame yari yaragezeho etc. Urabyumva donc ngewe ku bwanjye nkurikije ibyo byose nemeza ko amoko yahozeho ubu rero ubu ngubu none nabwo nuko nahoze mbivuga tubona ko amoko ariho kandi agaragarira mbere na mbere uko abantu basa ubu muye mwabase bahiri ubu uramutse ukoze sondage kare na mbere utari wavuga kuri umuntu uramutse iyo uhita ukora sondage kuva ugaragaye mukoze visa utagiye gukora video iyo ukora sondage mu bantu bari kubwira bati Serahiri tubona uri umuhutu babihereye kuko bakubona usuko urabyumva yes donc noneho wenda hakaba harimo abashobora kwibeshya icyo gihe rero iyo bibeshye bigenda bite hako iyo ni critère ya mbere morphologique nyine nkuko navuze ukuntu badetermina ubwoko mu Rwanda hari iyo critère morphologique ureba umuntu kunasa noneho akaba critère ya kabiri ni critère de communication iyo ubishobora wumva ushobora kuvugana nabo wumva wamwishyikiraho wumva atakubeshya uramubaza uti se uri ubwoko ki kugira ngo ukomplete ya done ya mbere wabonye umureba wamaze kwetega yagusubiza ukabyongera muri dosiye ndetse noneho kugira ngo ube sure ni critère ya nyuma yindi hariyo critère njya nita ya notoriété publique ni ukuvuga ngo urongera ntukanabaza abantu bamuzi ukabaza abamuzi ukabaza ibye n'iki byose nabyo ubwo information nayo ukayishyiramo noneho ukaba ufite information eshatu données eshatu ugafata icyemezo uti uyu muntu ni umuhutu cyangwa ni umututsi cyangwa ni umutwa cyangwa ni umuhutsi n'imvange voilà niko ubu ngubu u Rwanda bihagaze niko byamyamagaze nibyo nakuze mbona kuri leta z'abahutu nibyo mbona kuri leta z'abatutsi ubu ni nabyo baheraho basumbanishwa abantu byaba mu kazi byaba mu mashuri byaba mu kubona amakredi ya banke byaba mu kubona ubutaka byaba mu kwishyurwa imisoro cyangwa kutishyurwa n'ibindi abyumva niyo réalité sociologique y'amoko mu Rwanda ndi bugire n'umwanya wo kugira ngo n'abandi turi mu kiganiro bagira ikintu bavuga ku icyo kibazo cyane cyane banagenda icyo bavuga kuri ibyo bintu bitatu hereho uvuga uti kugira ngo umenye niba umuntu ari umututsi cyangwa ari umuhutu cyangwa ari umutwa ureba uko asa uko ameze uko aremye uko ahagaze ni ukuvuga nyine ibyo bita morphologie mu gifaransa uko ahagaze ndetse mu kiganiro cyawe bose baravuga uti ugomba kureba izuru uko rireshya imisaya uko ireshya n'ibindi ese nkawe ukurikije ko uko kuntu ubona ko umuntu kuko aba ari mu bwoko ubu n'ubu we wumva kugira ngo umuntu abe umututsi yaba afite uburebure bubona gute kugira ngo umuntu abe umuhutu aba afite uburebure bungana gute kugira ngo rwose numara ko wenda niwe wanamupima uvuga uti wowe uguye mu bipimo byerekana ko uri umututsi byerekana ko uri umuhutu byaba bihagaze aba afite izuru rireshya rite aba afite
uburebure bureshya bute icyo nicyo nagira ngo mbaze hanyuma ndeke n'abandi bagira ikintu bavuga ku byo umaze kuvuga. urakoze muri morphology iyo critère morphologique ntabwo bareba uburebure gusa harimo ibintu byinshi muri morphology y'umuntu. Morphology y'umuntu si uburebure si uburyo areshya gusa hari uburyo ateye n'ubuse nawe warabyivugira uti umubiri woroshye igihe bavuga ati umwana wanjye kubera ko yisiga amavuta arya neza afite umubiri ujya kumera nk'uwacyomoro etc. donc hari byinshi bareba kuri morphology ibyo rero donc ni ukuvuga ngo iyo urebye umuntu ureba nyine ibyo byataye ukareba n'ibyo bindi ukareba ibindi byose umubiri ukomeze iminwa yo kwimeze simbizi hari nigeze kuvuga mu kiganiro ukuntu nagiye i Burundi isanga bo bakorana observation très poussée ibintu nk'ibyo wenda ntari gutinda ariko tubona umwanya nshobora kuza kubigarukaho ariko hari package morphologique kandi iyo ngiyo iyo umwana avutse mu muryango uwo ari wose wa kinyarwanda akura bamuprograma bamuprograma par la parole ibyo bavuga bamuprograma uburyo bitwara banamuprograma ku bindi bintu biri subtile byinshi urabyumva ku buryo umwana agenda akura yentegra package morphologique y'umuhutu akentegra package morphologique y'umututsi na package morphologique y'umutwa ku buryo impamvu iyo education ari bayitonaho cyane impamvu ari ngombwa nuko njya bivuga c'est une question de vie ou de mort mu Rwanda mu gihugu mu Rwanda igihugu uko nabivuze ibyo byamukomeze kwica miliyoni 3 mu myaka 30 yonyine kumenya ibyo bintu bishobora gutuma wikurana cyangwa bigashobora gutuma uhaba d'accord ariko se kandi nari mbajije hari critère watubwira rwose uti iyo umuntu agize metero 1 na santimetero 92 ari umututsi cyangwa se ufite na 75 aba ari umuhutu kugira ngo nanjye ntangiye ngenda no guseriva abantu mu nzira cyangwa n'abapima ndebe ukuntu bareshya amenye uburebure bwabo nagira ngo bose kuko ibintu hano tuvuga ku buryerekeranye n'ubwenge bavuga byo gutekereza ibintu numva gusanga bikira mu dano cadre scientifique no kuvuga ko cyangwa wenda tuvuga anthropologique da so base de science humaine ntabwo ari science pure n'izigize imibare n'iki ariko uko iri kose nk'iyo kintu nakoze ese hari rwose critère précise waduha rwose uti umuntu iyo afite uburebure bwana gutya yafite kirimbize gutya aba ari umututsi icyo gihe nagira bumenye gusa kugira ngo cyangwa bari umuhutu kugira ngo menye niba ko hari limite uri hejuru yayo bari umututsi cyangwa se ari mu bututsi simbizi kugira ngo be byumvikana rwose mbere ko njya handi nge mbaza abandi uravuga n'uburebure gusa uvuga kandi nakubwiye ko en general nakubwiye package umututsi type n'umuhutu type n'umutwa type bwose typique ok oui njya kusubiza ikiganiro nakoze ubushize cyatumye nyine ntumira nerekanye umuhutu type n'umututsi type ndetse nshyiraho n'amafoto navuze nafashe abatarakibonye batwumva hano nafashe umututsi type fata rw'ubusisi urabyumva noneho fata umuhutu type bazivamo Christophe urabyumva mpita mvuga ko hano niba hari bazivamo hano hari hose ndetse n'amafoto yabo urabyumva kandi ngira ngo urabona urebye bazivamo na muza ntabwo ari uburebure gusa kuko wenda bashobora no kuba bareshya niba kuko bazivamo areshya ariko ni package morphologique ureba uba warentegeye muri education y'abanyarwanda tubona duhabwa ibyo twevuriwamo etc mu rugo education duhabwa n'ibyo twevuriwamo muri society c'est uri programme
donc ariko nasobanuye ko wenda ubwo turaza kubigeraho ku by'abahutsi nasobanuye ko kubera za melange ukuntu abantu bagiye bivanga mu banyarwanda hagati ya rwubusisi uhagaze ahantu ndavuga lo type morphologique rwubusisi na type morphologique bazivamo cyangwa se bahire harimo continuum morphologique ni ukuvuga ushobora gusangamo abantu kubera ukuntu abantu bagiye bivanga ushobora gusanga uvanze gake uvanze cyane uvanze etc 70% etc ibyo nita abahutsi ariko ushatse babyita ushaka tubyite bidivaye soko kivu urabyumva nuko la réalité morphologique y'amoko mu Rwanda imeze akandi kabazo kayima kamatsiko naringize avuga uti wenda abandi banyihangane ndabana mu mwanya kuko n'imoto yacu irimo kugenda waravuze uti hari ikindi kintu cyiyongeraho cy'ukuntu cyangwa wavukiye ni ukuvuga ambiance urimo buri gihe baguprepara bagushyira mu mutwe bakubwira ko uri umututsi bakubwira ko uri umuhutu cyangwa se uri umutwa nawe ugakura ubizi ko icyo wacyongeye uko wiyizi ko wiyumva wibona nuko abandi bakubona ese ntabwo ahubwo wasanga iyo kriteri y'uko bakubwira uko bakubona uko bakuzi cyangwa se bashaka kumera ariyo ifite imbaraga zikomeye cyane ku buryo ngo wasanga umuntu ari umututsi kubera ko yarigizwe ku by'ukuri kuvuga muri ubwe mu by'ukuri nta maraso y'amatutsi abaho pure cyangwa se amaraso y'abahutu pure abaho ahubwo biterwa n'ibyo byose bamushyiramo biyambiyanza kuriramo akaba aribwo ahinduka umutwe w'umututsi cyangwa umuhutu bitewe n'aho yavukiye ubanza utanyumvisha neza uri kwitiranya ibyo ndi kuvuga afite biriya navuze education abantu bahabwa idetermina ya package morphologique ufite mu mutwe wawe w'iprogramme ntabwo ari critère parce qu'en fait ni naho ntandukaniye cyane n'abatumirwa bawe ibyo bavuga ubushize ugatabaza kumva ibyo bavuga uyu munsi kuba umututsi cyangwa kuba umuhutu ntabwo ari kuko bakoresha iyo terime nkunda kuyumva se ubikoresha kuvuga ngo ko wiyumva biyumva n'abahutu babiyumva n'abatutsi ntabwo ari une conviction idéologique à la base wenda nabyo turaza kubigeraho nushaka à la base ubwoko umuhutu umututsi umutwa ni nature donc ni uko wavutse umeze urumva ntabwo ari ukuvuga ngo niyumva sosi niyumva sona ibyo donc bigisha umuntu yani bakwigisha nyine etc twiga twese twakeresa muri education no muri parcours ni kumenya niba wuje en contact n'umunyarwanda kugira ngo umenye niba uri en contact y'umuhutu cyangwa umututsi cyangwa w'imvange cyangwa umutwa kugira ngo umenye uko witwara utabaho umukomeretsa cyangwa se bigukoraho cyangwa udekupa urabyumva c'est tout ce n'est pas un critère l'éducation ngewe simfata ntabwo par exemple ushobora kuvuka uri umuhungu w'abazivamo wenda bazivamo suppose ko afite umugore w'umuhutukazi nawe tipe nka kuriya ngo bakwigishe ko uri umututsi ngo bizakujye n'uko umututsi ibyo bintu nta ngesinge ibyo byumvikanye rwose nabyumvise rwose kandi byabaye kerere ku buryo birumvikana cyane reka rero ubwo ijambo abandi mpereye kuri bwana Aloyizi Musomesha atari François Musomesha Aloyizi Musomesha kugira ngo nawe agire ikintu kuko numvise ko afite ibitekerezo bitandukanye cyane ibyo ngibyo birimo kuvuga reka nawe mubwire avugeho umugambo avuna gwaye kubera ko iminota yacu iragenda kuko hano uyu munsi navuze ko tutage intambwe ya mbere yo kumva ayo moko twumva ari bwoko ki ikibazo cya mbere noneho tuzataga intambwe ya kabiri yo kuvuga ayo moko tumaze kumva ameze gutyo tuyakoresha iki iyo ni intambwe ya kabiri ariko nagira ngo tukiri kwiyo ntambwe ya mbere tubaze twumve noneho bwana Aloyizi Musomesha nawe icyo bivugaho hanyuma turatwumva n'abandi tubone ko tuba dufite igihe turatera intambwe ya kabiri ariko tuba tutagifite rwose ya pas de feu nta yaguye mu mwobo
tuzagana ku cyumweru gitaha twongere tucumukure ko ni ikiganiro tuzakoramo ibiganiro byinshi cyane rwose uruhererekane rw'ibiganiro kuzageza igihe tuzumvira ko twamaze gukwafa abantu bose bafite ibitekerezo bitandukanye kuri ano moko noneho turimo tuganisha avuga ati ibyo bintu tubimaze iki tubibyaza iki bara bwana wese umusomesha wowe umaze kumva ibyo bwana Nsengiyumva Sylvestre yavuze wowe urabivuga iki kubyerekeranye wowe urumva ayo moko ari bwoko ki wowe urakoze Sebahire jewe mumenyereye ndabakurikira ibiganiro nagiye ntanga natanze ibiganiro byinshi cyane mbisobanura uko jewe numva ibyayo ngirwamoko ya politiki nuko nguko mpagaze kugeza ubu kandi mbifitiye ibimenyetso natangaje nerekana ko abahutu ubuhutu ubututsi n'ubutwa ari ingirwamoko ya politiki hano sinabisubiramo byose nabisobanuye kenshi cyane namwe muri turi kumwanga murabizi neza Nsengiyumva Sylvestre ndumva naza kukohereza rwose nabikohereza ibiganiro nakoze mbikora mbisobanura ntabwo navuga kuzari ngomba kubyumva byose ariko hano bwana Sylvestre wenda kubera ko na Sylvestre nawe yavuye amagambo ndabivuga we sinzi niba muranyumva neza ngenda kumva nanjye ndamwumva Tete Celestina hari niwe ushobora kuba ari ese numenya afite akabazo ijwi rye ryahagaze Celestin Allo Celestin Allo muranyumva turakumva noneho wi ikintu cyari kibaye wanjye munyihanganire narimo ngira ngo mbazabwira bwana Alice Musomesha amubwira ni nkuko bwana Sylvestre yageze kutubwira ikiganiro nyine ibitekerezo by'amagambo naguye nawe batubwira kugira ngo abumva radio Urumuri wenda batumvishe ibiganiro byinshi twakoze ibiganiro byinshi cyane wenda ufate n'iminota 2-3 utubwire we umurongo w'icyo uko wumva wowe amoko hanyuma tumedukomeza niho naringiye kugera rwose ariko nagira mbanze nyine sasire ibyo nyaringiye kuvuga nuko yewe nyine aho ntandukaniye na Sylvestre nuko amoko yatangiye avuga ko byagiye bitera mu mateka je ntabwo n'umuhanga mu mateka ariko uko nakoze critique historique navuga ko ndagiye kugira ngo ndebe numva mu bushakashatsi nkora muri umushinga w'ubwingo nyakuri kuva mu mwaka 2001 ntabwo nabivuga anga nihuta ntabwo nkora gusa kubyerekeranye n'ubwiyunge nyakuri bw'abanyarwanda byerekeye na reconciliation byerekeye n'abanyarwanda gusa no umushinga mfite uvuga ubwiyunge muri rusange ukaba ufite gahunda 3 irimo yerekeranye n'ubwiyunge bw'abanyarwanda aha rero kubyerekeranye n'abahutu abatutsi n'abatwa narangiye mvuga ko ari ingirwamoko kubera ko izo nyito ntabwo mpamya ko mu mateka yahozeho kera hashize imyaka yenda irenga 100 yitwaga ko ari amoko ntabwo nabihamya impamvu aho ngaho ndahera rero yenda reka mpere kuri ibyo Sylvestre yavuze birekeye n'abazungu ngo baje bagira ngo bashake ngo uko izo nyito z'abahutu batutsi twabona bakamba kunga ariko ngashaka kugira ngo banye amoko icyo aricyo ntabwo mbyemera ko ariko byagenze kubera ko Sylvestre yavuze ati mu kiganiro yavuze ngo bajya gupima abantu imyanya y'imibiri yabo babanzaga kubaza abo banyarwanda icyo bimba niba ari abahutu cyangwa ari abatutsi n'abatwa ngo noneho barabapima bamaze kubapima ngo bari ba anthropologue ngo nyuma noneho baza gukora nyine ibyo nakwita statistique bajya noneho baza kugira ngo baze kureba ibyo byavuze aho rero niho hari ikibazo gikomeye niho hari ikibazo cyabereye gikomeye ari nacyo kintu ngwanyiriza icyo gitekerezo cy'uko abahutu abatutsi n'abatwa batandukanywa n'imyanya n'uko imyanya y'imibiri kwiteye aho rero niho nabaza Sylvestre ariko singoma ko itansubiza akanya niba abo banyarwanda bari bababwiye abo bazungu uko biyumvamo bo babapimiraga iki niba niko bavuze mu kiganiro bavuze ati babanzaga bakabaza batese wiyumvamo n'umutu cyangwa muto noneho nyuma bakabapima bamara kubapima bakandika nyuma baza gukora gusansuma yabo kubaya bababwiye icyo biyumvamo icyo biyumvagamo bo babapimiraga iki
ntabwo byari ngombwa kubapima. Ikindi rero ikindi nkomeza aho ngaho icyo uretse ndangize uretse donc voilà aho ngaho nicyo kintu ni igikorwa kibi cyane bakoze ndwanya kugeza ubu ngubu ndwanirira kugira ngo abanyarwanda twumve ko icyo kintu cy'igikorwa abazungu bakoze baba abantropologue baba baki ntabwo icyo gikorwa ni igikorwa cya racisme mu rurimi rw'igifaransa ni ukuvuga nironda koko ry'ubundi bwoko ndisobanura ironda koko ry'ubundi bwoko iyo urebye mu rurimi rw'igifaransa twese hanga tuzi igifaransa ndabizi ko tukizi ukareba icyo bitwa race iryo jambo race urebye uko mu rurimi rw'igifaransa nibyo neza abazungu barimo bakereya bajya gupima intuzo kuko ntabwo mvuga definition yanga muraza kwireba ariko bagiraga abanyarwanda de race bitari byo ntabwo byari byo bo icyo ni igikorwa aho ngaho rero nibyo mvuga ko ibyo bakoze barimo biba ironda koko mu banyarwanda barimo bakereya de race zitabaho mu Rwanda voilà ikindi cya kabiri ahangaha nshingiraho mvuga ko nyine ari aho ngaho barimo barema amoko mu bundi buryo voilà mu bundi buryo donc nironda koko ry'ubundi bwoko voilà donc aha noneho icyo navuga kubyerekeye n'icyo gikorwa cy'urukozasoni cya racisme nongere ndetse ndaza kubaha ingingo Sylvestre azayisoma yitonze mu nyandiko nza kumubwira agenda azayisome n'iyo ngingo iyo ngingo ya yitegeko y'iteka n'ingingo ya kabiri itangazo rya UNESCO ishami ry'umuryango w'abibumbye rishinzwe uburezi n'umuco ryo kuwa 27 Ugushyingo mwaka wa 1978 ku bwoko n'akarengane gashingiye ku moko. Iryo tegeko birumvikana n'ibyavuba ntabwo ari ibyo gihe wambwira uti icyo gihe ntabwo byakurikizwa nibyo koko ariko icyo gihe icyo usobanura ahangaha nabaza ibyo bintu byose bakoze basanze abanyarwanda iyo mibiri y'abanyarwanda abantu batuye isi yose ntayo bafite none se abantu batuye isi yose n'abahutu n'abatutsi n'abatwa donc ugiye kuvuga ko abantu niho ikosa rikomeye cyane abazungu bakoze ntabwo wambwira ko ubwo burebure wabonaga bw'abatutsi cyangwa bw'amazuru ntabwo wambwira ko abanyamerika batabufite none se abo babiri giwe ntabyo bafite none se ababiri nta mazuru bagira amarebare n'amagufi none se ababiri n'abahutu n'abatutsi n'abatwa urumva ko iyo critère donc izo critère zantuza bakoraga barimo bacamo abanyarwanda ibice bitari ngombwa guca kuko ni wabo barabifite hari abazungu barebare basumba n'abatutsi bamwe hari ababirigi bagufi kurusha abahutu kurusha n'abatwa none se n'abatwa n'abatutsi se n'abahutu oya voilà donc ibyo ni ibintu kuburi umuntu wese abantu bose batuye isi ibyo byose birahari aho bajya wose babasanga abazungu bafite amazuru ameze atyo ibyo byose yavuze byose birahari aho rero niho ni igikorwa mvuga ngwanya cyane gikomeye cyane tugomba kwivana mu myumvire yacu niho bagupakiyemo noneho abanyarwanda barakurikira barubaha buhumyi bati nibyo ko aho bihuriye bo icyo rero ikindi nanone mvuga kubyerekeye urumva ko barimo barema amoko si ukuvuga ko aya magambo atarariho yarariho nibyo koko ariko ntabwo nahamya ko yitwaga ko ari ubwoko kubera ko bwari bufite andi moko yitwa abanyiginya basinga bagesera basinga amoko y'ikiryango yari ahari noneho wifatira bya jambo ryitwa amoko baraza bati ngaya andi moko y'ubundi bwoko iryo ni ikosa rikomeye bo iryo ni racisme n'ubungubu mu bintu ngwanya gikomeye cyane iyo ngingo ndaza kuyigohoza isome neza urasanga neza bihuye ari racisme yuzuye mu iyanya butatu ingirwamo y'iki ya politiki waravuze uti
muri icyo kiganiro uti icyo bashakaga kugeraho bya politiki n'icyo cyose bon ntabwo wagiye muri detail kubera ko ikiganiro kiba gitoya ariko ni politiki bari mu kurema mu banyarwanda bateguraga imbere hageraga kandi kuko niko byagaragaye ntabwo urugero rumwe yewe umuntu nzi neza ufite umubyeyi wakoranaga n'abazungu abazungu baramubwiye bati mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na kabiri cyangwa na gatatu imbere y'intambara y'Isi barababwira bati hindura wifite umututsi hindura muri bya bindi batubwiye ngo ni zabu shyiramo hutu uwo ni umubyeyi wanyumviraga wa hafi rwose ni ukugira ngo nkumvishe ntabwo nari ndiho ntabwo nari ntaravuka ariko no kugira ngo wumve aho bituruka n'ukuntu byagiye bikura ntabwo ngiye mu mateka byagiye bikura nyuma yaho n'abanyepolitiki bacu ko byagiye bigenda ikindi nawe guha ku byerekeranye n'uko wavuze uti abantu muri za ngingo eshatu wavuze ngo abantu ko bamenya bavamo wahereye kuko abantu basa ukurikizaho ngo uko abantu communication kubyerekeranye ukabaza umuntu ngo icyo ari cyo aho njye ntabwo mbyumva kuko utabaza umuntu icyo we ari cyo mbere y'uko wowe umwitugu icyo ni ikosa rikomeye cyane niho rero niho nk'uko nyine baba birigi bakoze babazaga kubaza abo bantu ariko bajya kubapima babapimiraga ikintu ibyo navuze nawe nicyo kintu mbaza kuki ureba abantu ujya kureba ngo za morphology kuki utabaza umusomesha uti umusomesha uri umuhutu uri umututsi uri umutwa uri ngo gusubize ndabikubaje uri oya buretse kandi warabyumvise nabivuze nakubwiye ko ntari umuhutu ntari umututsi ntari n'umutwa mbisubiyemo uri gusobanura ngiye kubigusobanura tegereza wazo gusobanura ntabwo ndi umuhutu sindi umututsi sindi umutwa mu mwaka w'ibihumbi 2003 maze gushinga umushinga maze kuwushyiraho twakoze inama ari association y'Uruseri yaduhuje nyuma ya za manza zari zimaze kuba z'abanyarwanda baburaniye muri kudasize ku byaha bya jenoside umuzungu arareba abahutu n'abatutsi n'abatwa kuri imbere y'urukiko rwa Uruseri bacihaburana amaze kwiriye aravuga ati abanyarwanda mufite ibibazo bikomeye ashyiraho uwo mushinga muri association ye bari bafite Uruseri ahamagaza abanyarwanda bamwe abanyarwanda bakoranaga aravuga ati dushaka tukore groupe de dialogue twayise groupe icyubahiro twakoze amanama rimwe mu kwezi tumara tuvuga ikibazo cy'abahutu n'abatutsi n'abatwa mwaka wa 2002 na 2003 nicyo ngiye kubwira n'iki rero muri izo nama harimo muri iyo nama harimo umwe hazamo abanyarwanda abahutu abatutsi nta mutwe wari urimo habonekamo n'umuhutsi nkawe kujya uvuga ko n'umuhutsi habonekamo n'umuhutsi noneho hakaba muri iyo nama hakarimo umunyarwanda w'umupadiri turi presenta turagira turivuga tutanga ubuhamya twaraganira twakoranye ikiganiro cyane uwo mupadiri amaze kumva ubuhamya bwanjye natanze nibyo nkubwiye ni jewe nuko mbwiyumvamo hari undi muntu wabonye ko ntari umuhutu ntari umututsi ntari umuntu umutwe uwo munyarwanda w'umututsi kuko we yivuze ko ari umututsi aramaze kumva ubuhamya bwanjye ntabwo nabusubira amahanga nta mwanya dufite aravuga ati umusomesha Ruizi ntabwo ari umuhutu si umututsi si n'umutwe mubwirizwa kuri Sylvestre nayo no bwa mbere umuntu yaramaze kumva uko meze yaramaze kundeba mu mutwe ntabwo yandebye amazuru ntiyandebye igihagarara yambiuze ibyo amaze kumva ubuhamya bwanjye ati ngomba kubwira hano ni ukugira ngo nkumvisha ko ubwo ni mu mwaka wa 2003 cyangwa na 4 ntabwo nibuka neza ariko ni muri icyo gihe ni ukugira ngo nkumvisha ko kwa kundi wowe ufata ubuhutu bututsi n'ubutwa ubirebera kuri ku mashusho ku masura hari abandi banyarwanda babyumva ukundi barimo uwo nguwo nanjye nuko icyo gihe umunyarwanda yabaye nk'umuntu mubwiza kuri Sylvestre nabo dukurikira n'abandi badukurikira yanyemurira ikibazo cyanjye numvaga nyagiraga kuko numvaga najyaga ngira ikibazo mu bahutu mu batutsi mu batwaye bari bake wacu babizi n'iki byose ariko mu bahutu n'abatutsi nagiraga ikibazo pe arambwira ati
amaze kuyisobanura abisobanura byose amaze nibwo nahise nikanga nikanze rwose ndamubaza ntikuri abisobanura byose no kugira ngo nkumvishe ko we yandebye mu mutwe ntabwo yandebye izuru yandebye uburebure no kugira ngo nkumve ko kuri umutsi kuki utabyase mba nawe kuki se unise umunsi kandi ntabwo ugiye ko nawe umutsi kuko utari biriya bitatu uri ivangiye byose no nayo so ababyeyi bagira bazi voilà c'est là nagira ngo abadukurikiye nabo batwumve bumve uburyo imyumvire y'abanyarwanda itandukanye kandi tugomba kwemera ko itandukanye tureke kumva ko hari ukuntu umwe yumva ibi ariko bigomba kugenda oya ugomba kwemera ko kimwe nuko nanjye urambuye umutsi ntabwo nzakwita umuhutu kandi wiyita umutsi urabyumva icyo wiyise nicyo nzafata ntabwo rero impamvu ushaka kumpa icyo ndagewe ntiyumvamo uretse ndagira Sylvain mbabarira rwose dufite umunyamakuru hano urumva wabyumvise naho ngaho tugomba gusobanukirwa ni nkuko wambwiye uti witwa François ntabwo nitwa François waribeshye nibyo ariko ntabwo wanyita izina itari ijyanye ngo nkwemerere iryawe se urimbwiye wabi kandi nari kubwe nitwa Musomesha Aloyizi oya ubwoko bwawe ni ubu ariko birikira ubuse tubigende nakubwiye ko natangiye gusobanura ko ari ingirwamaboko atari amoko nyamoko njye ntabwo nyemera kandi n'uburenganzira bwanjye reka rero ndangize rero ntatinze wowe Sylvestre watanze ubuhamya bwawe utangira ibiganiro ahangaha ubu ukuntu wasobanuye ubuhutsi ukiri mu Rwanda aho ukurikiranye rwose ibiganiro byawe narabikunze cyane bigitangira ubu urabisobanura ntabwo tubigaruka ahangaha uvuga igitekerezo bya revolution nako iryo jambo wakoresha urumva ko wowe wise umuhutsi ntabwo mu mateka ibyo bintu tujye tubyumva ariko wowe Sylvestre wavuga uti yewe ni ndi umuhutsi urabyasuma urabivuga urumva ko n'ubwoko bwawe wabuze ariko ubwo ntabwo bwahozeho kera ntabwo byigeze bivugwa kera muri ya mako wavugaga abazungu bapimye bigeze bapima abahutsi se urabyumva ntabwo byigeze byandikwa mu marangamuntu twagize genda tunzirangamuntu yo n'ubutu ntabwo yari ririmo urumva ntabwo mbere byabagaho muke twemera tujye twumva rero ko uko imyaka igenda abantu twumva ukuntu ibindi nawe waravuze uti kandi tuzi ko muri wa muco wa politiki umuco wa politiki nongeye mbisurinye bishyiraho mbicakarongo uvuga ngo aba bana bavukana ngo amoko y'abasi none se wowe ufite so w'umuhutsi ntabwo niba unasubiza si ngoma ariko wabivuze ko uvuga ku babyeyi babiri badahuje amoko numva ariko bimeze urumva ntabwo uwo muco wa politiki warawanze ntabwo mweme jewe ndasima ndi umuhutsi ngomba gushyira mu bwoko bwa mama wanjye nanjye Musomesha Aloyizi uretse nanjye Musomesha Aloyizi rero ubu ngubu tugeze igihe tugezemo mu mwaka w'2021 mubwiye ko atari n'ubungubu gusa nyine na mbere umuntu yari imbonyemo ambonamo ko ntari umuhutu ntari umututsi ntari umutwa adakurikije iyo kiriteri gusobanura bwana Aloyizi uri umunyarwanda gusa uri umwega wenda cyangwa se muri y'amoko azwi kameme uko byagenda kose hari aho ugera ukavuga uti ndiki ntiwidefinise par rapport ce que tu n'es pas kavuga mu Kinyarwanda nabonye abakurikirana dino bavuga ngo tuvuge Ikinyarwanda ntubivuge wisobanura uhereye ku byo utari byo ahubwo se wakwisobanura ute uhereye ku byo uri byo wemera kuri byo basi noneho mbone kujya ku wundi ni ibintu byoroshye yego ni ibintu byoroshye jewe ndikwa Musomesha Aloyizi ndi umunyarwanda data ni umunyiginya mama wanjye ni umuzigaba aho niho ndi umunyiginya w'umuzigaba Pwemba tubanutse rwose ntagire n'ikindi kintu uzongera Sylvestre ninumva wongeye kunyita umuhutsi uzakugera mu rukiko kuko uzawumbike oya nimumwiriseka kuko ni ibintu très sérieux reka usubize kamere reko ni sérieux ka usubize kamere ndangiza rero kugira ngo mbabarira wetse ndangiza oya ihangane y'amakuru
uri kuvuga ibintu byinshi kandi urangize hanyuma duhe ijambo Sylvestre nawe agisubize hari n'abandi babiri twaryamiye rega twanere ijambo naho rero narangirizaga ntanga urugero rwa Sylvestre we wiyise umutsi kandi ibyo bintu bitabagaho kera nuko yagize indi myumvire cyangwa indi myumvire none warahinduka amaze guhinduka aba mu butsi nta byabagaho kera nanjye rero nuko bimeze. Okay Sylvestre rwose mbabare rwose umunota umwe rwose vuba amagambo avunaguye kugira ngo duhe na François Myabagisha na bwana Venuste twe kubaniga jambo ndabona uyu muntu turarangiriza ahangaha gusa iyo yangingo ya mbere ariyo turi burangirizeho ntabwo tumanye kujya ku ngingo ya kabiri kuko nayo irakomeye n'ubundi bitewe n'ukuntu wowe ubona ubwoko bw'ayo moko noneho n'icyo turi yamaze usanga gitandukanye niyo mpamvu ntekereza ko naporopoza ko mu kiganiro tuzakora ubutaha no twazabona gutera intambwe ya kabiri no kuyimutugu tubanze tujye kw'intambwe tuyirangize buri wese yumve ayo moko ni bwoko ki ariko tuganira uyu munsi noneho tuzamaza iki tutata ibindi biganiro. Bwana Sylvestre numvaga rwose uri mushyugumbwa ushaka gusubiza bwana Musomesha vuba ariko rwose ukabyarawe uduhe n'icyo kugira ngo ntabwo njya muri polemique ndavuga ibintu biri important bibara nka bitatu kuko ibyinshi buriya nabyibagiwe ariko ndavuga ibintu important. Icya mbere cyerekeye biriya bya recherche anthropologique avuga yuko ngo by'abazungu nyine bakoze akavuga ko byari ukuyimbarase ko aravuga ati ntabwo nzi icyo byari cyo Hutu cyitwa atari ko ntibyaramo iyo utazi hano iyo tuvuze recherche scientifique ukaba utazi icyo ari cyo ubwo nyine ubundi ntacyo ukwiye kubivuga ko bariya bo baraje bakora recherche scientifique sur base yazo bakurikirana we yavuze ati ntabyo iyaba nibura yatubwiye ati Hutu cyitwa byari ntabwo byaramo kubyari ariko imugira ngo ararega abazungu yuko ngo baje bakirera ayo moko ngo kandi ubundi ngo hari ariya moko 25 hari biriya bya 25 tugoreramo kavuga ko bari bafite intention negative ko bari abazungu bari bavuye muri Congo bakasanga amoko arenga 400 kukiho niba bari bafite intention mbi kukiho batakire ubwoko nka butatu cyangwa bibiri nabwo ngo nk'uko babikoze mu Rwanda doko impamvu ni igihe mbere gusubiza nuko basanze ziriya tribu nyine 400 zo muri Congo ziri relevant ziri pertinent ariko bagera mu Rwanda bagasanga ibiri pertinent biriya bya 26 n'iki bitari pertinent bakabona ibiri pertinent kandi nabyo basanze aho hari bya Hutu natwa urabyumva nuko icyo ni kimwe ikindi cyavuge kamwe mu harantu yibeshye mu kiganiro nakoze sinavuze ko abazungu ngo babanzaga kubaza umuntu niba ari umuco cyangwa umututsi ngo barangiza bakajya kumupima ashatse yakongera akajya kureba navuze ko barabanzaga bagapima abantu nyuma bakakubaza bati uri iki waba utinda umututsi bakabyandika imbere ya za parametre bapima urabyo gusa c'est important hanyuma no kuri ibi byatutsi uhutsi byahutsi baravuga ngo ni umuco ngo wa politike nako bira ngo bya patriarca ngo ni umuco wa politike ngo ngewe nafashe icyemezo cyo kuwanga ngo niyitahutse so n'est pas vrai patriarca ntabwo ari umuco wa politike ni umuco culturel wo mu Rwanda urumva ni umuco tuku ntabwo ari politike rero byo patriarca ni ukuvuga ngo yuko umwana ngo afate ubwoko bwa se etc ni umuco wa kinyarwanda mu mico nuko umuco par essence ku isi hose umuco urevoluwa babyumva hari igihe sosiyete runaka communauté runaka zidese reka uyu muco uratubangamiye reka tuwuhindure urumva donc ibyo kandi bikorwa ari uko habonetse abantu muri iyo sosiyete
batangira bakabisaba bakabivuga nk'uko kuriya nabigenje wenda ntabwo tubigaruka ariko nuko tutaribona umwanya ngo biriya byahutse revolution ize kubigarukaho nk'uko mvuga ko ari ibintu ngiye mbona ari imwe muri za solution z'ikibazo ariko ubwo tuzagereke nabandekera aho ngaho kugira ngo n'abandi ntabwo turagera kuri solution turageraho utaha ariko nagira ngo mbere umwanya noneho rwose noneho akanya na bagenzi bacu twabaryamye rwose batwihanganire tumaze hafi sawa tuvuga amaze batatu gusa babiri ngewe byo ngomba kuvuga byanga binoga ariko n'abandi bivuze gusa nagira ngo mbanze mpere kuri bwana François Myamagisha nawe numvisije mu kiganiro bwana Sylvestre Byumva nawe ataramworoheye ibitekerezo bye noneho tuza kwikuza bwana Venuste Habiyaremye bwana François Myamagisha ariko banze ufungure mikoro yawe ese ukurikije kuno kuntu bwana Sylvestre arimo kumva aya moko wowe urabivuga biki bwana François mikoro yanjye irafunguye muranyumva turakumva rwose nta kibazo okay bon birashimishije kandi mu kuganira na Sylvestre cyane cyane mbanje no kumushimira ko yemeye rwose ubutumire akaza tukaganira hano akaza kudusobanurira ukuntu duhuye mu nzira amenya ko umuntu wari umuhutu n'umututsi yarabirukaga muri za 94 aho umuntu bamurebaga bati dore uko areshya dore muhira agapanga n'ibibi ariko sinarizi ko bishobora kudukurikirana ariko rero ni ibintu byabayeho ni ngombwa ko tubiganira hanyuma rero tukamenya ukuntu dushobora kubivura ariko ntiturahagera tuzahagera ku kiganiro rero kimaze mu mwanya mukuru rwose ni byiza byanshimishije kuko ibyavugwa byari byiza kandi biratunganye ku byo rero Sylvestre avuga ibintu byinshi cyane evidemment bikeneye kuganirwaho kuko niba bivuga nuko hari n'abandi nabo babivuga si we wenyine ari we wenyine ubivuga twavuga tuti yego nawe twavuga ko ari umurwayi ariko si we wenyine ubivuga bivugwa n'abantu benshi ariko igituma babivuga nuko nyine bitajya binaganirwaho ubwo twatangiye kubiganiraho rero buriya ni intambwe ikintu cya mbere aho ikintu ubwo twatangiye kuganira nyine wazaniye igitekerezo avuga ati amoko yari ariho yari asanzwe n'ikarande mbese ugasanga asa naho ajya agusha mu byo abandi bavuga abandi benshi bavuga mbese ko habayeho gihanga za mite bya bintu mbese by'ibyimviro bya bintu by'ibihimbano asa naho nawe aganisha aho ngaho abitsindagira uretse ko atariho ajya ariko mbese asa naho avuga ati amoko yari ariho yatanze n'urugero wenda avuga kuri iyo ngingo ariko nkaza no kuza kugera indi ngingo wenda ngeraho atanga urugero nakuza urugero rwe yatanze rw'akabati ngo n'abantu baza kuzimya inzu akabati ke bagatangira kugahakana ngo si akabati oya be kugahakana akabati barakabona karahari abaza bahakana bavuga ngo aha nta kabati gahari kandi gahari abo ngabo ni ikindi kibazo bafite ikibazo kuko barwaye amaso cyangwa se ni abarwayi bagomba kuvura ariko akabati karahari turakabona karahari ntawuhakana ko amoko adahari arahari ariko ikibazo ikintu cyo nakwemeza ni uko ako kabati Sylvestre ntabwo wakavanye mu Rwanda ako kabati ufite itariki watangiriye kukagiriraho uvuye mu Rwanda kandi unasubiye mu Rwanda cyangwa unimutse ukaza hano muri Canada ndemeza yuko utakimukana ntabwo akazana ntuzagasubiza mu Rwanda ushobora kugasiga aho ngaho ariko ubishatse ushobora kugaheka ukakajyana hari igihe cyera twajyaga tuza kwiga inaha ngaha hari ubwo twatahaga abanyeshuri aho gutahana ibitabo bagatahana za cuisinieri na za frigo ibitabo bakabisiga kandi baje inaha baje kwiga ntabwo bari baje guhaha za frigo nawe rero ushobora kuvuga uti njyewe akabati kanjye gakomeyeho ndakagendana kabisa nta wakubuza kukajyana wakajyana ariko nemeza yuko ako kabati usesenguye ukareba agaciro kako ushobora kuvuga uti okay reka aka kabati ngasige ntabwo ngakeneye siko ngombwa ayo moko rero nayo nuko musomesha ngira ngo yabisobanuye si ngombwa ko mbisubira mu byo yavuze icyo yavuze nakongeraho avuga biriya byara byironda inyoko muntu
biriya bintu by'abazungu basuzuguraga abirabura bakaza baje kuzana ibintu bya rasisme. Hari ikintu wakwibaza nk'uko bavuga guti banyuze muri Kongo, uretse ko aho ngaho wihenze ngira ngo uzasengure neza, kuko abazungu baje muri Afurika ntabwo ari abazungu babiri baje ngo birukanka Afurika yose. Hari amakipe, hari abageze mu Rwanda baturutse muri za Tanzania na za Uganda, ntabwo abageze mu Rwanda baje baturuka izo za Kongo. Yego nubwo ababirigi bari barakolonije mu ntuza mu Bubiligi mabe muri Kongo, ariko abakoze izo ngirwa bushakashatsi uvuga ntabwo ari abo bari bazikoze muri Kongo. Abakoze ubushakashatsi ngo muri Kongo barazikoze, kandi abo ngabo turabizi ibyo bashyiraga imbere. Bavugaga yuko ngo abirabura nta roho bafite, noneho bagendera Kinshasa barimo bareba ngo ukuntu abirabura begereye inguge bakaba nta roho bafite, noneho bityo bagashobora kubacuruza, bagashobora kubakoresha nk'abakoresha ingamiya. Naho mu Rwanda naho rero iyo urebye hari ikintu umuntu yakwibaza ati ese abazungu kugira ngo baze batangire gupima abantu babazanamo ironda koko ya rasisme, babikoze ku bwende, babikoze. Hari ikintu umuntu yakwibaza ati no, kuko njyewe iyo ndeba abo bashakashatsi, ikindi kintu tugomba kureba iyo uvuga abashakashatsi burya jya usesengura, urebe ibintu bibiri. Urebe, ngiye kubivuga mu Gifaransa kuko sinzi ukuntu wenda nabisobanura, ariko ndagerageza kubivuga mu Kinyarwanda noneho nzi kubivuga mu Gifaransa. Mbese ugomba kureba aho ubumenyi bugeze, ubumenyi bugeze hehe butera imbere. Nuvuga l'état d'avancement de la science. Mu gihe abantu bari bakijya impaka bavuga ngo abirabura si abantu, urumva aho siyanse yari igeze. Urumva abascientifique b'icyo gihe ntabwo ubagereranyije n'ubu ngubu ntabwo ari kimwe. Niyo mpamvu iyo ureba ibyo abo bascientifique bakoze, jya ugerageza gusesengura uvuga uti ese bari abantu bari bahagaze gute. None urebe n'abo bascientifique bazaga muri Afurika. Abascientifique bazaga muri Afurika ugenda undebere, nguhaye umwitangirizo Sylvestre, urebe abascientifique, abantu b'abanyabwenge b'abahanga ntabwo ari bo boherezaga mu gukoloniza. Noneho hahandi navuga ngo ese babikoze ku bwende cyangwa ni ukubera ko nabo ubwabo nta batari bashoboye, ari bwo bumenyi bari bafite. Kuko iyo ariko iyo urebye ukuntu baje, icyabagenzaga ntabwo bagenzwaga no kuduteza imbere, bagenzwaga no kugira ngo baze gufata izo ntara kuko bazikeneyemo ibintu, ubukungu barazikeneye. Ntabwo bari baje kuduteza imbere rwose, kuko banavuga ko turi ingamiya, turi ibisimba. Noneho rero iyo urebye rero ukuntu baje, basanga hari amadini, hari ukwemera bakagushwanya gusa, hari za kirazira bakazishwanya gusa. Niho ushobora kuvuga uti bari abantu ntabwo ari ibintu byabagwiririye, ni ibintu bakoze bazi neza ibyo barimo bakora, kandi ni ibintu bigaragara kuko kugeza n'ubu urabona ko bigikomeza. Hari ibintu byinshi bagenda bakora bazinzika, noneho twebwe tukagendera koko ntidushobora kuvuga ngo aba bazungu bose bagashoke bose, ngo abazungu bose ntibagashaka bake. Oya, harimo udutsiko dukora bene ibyo ngibyo, ariko abantu benshi beza ntibamenye ibyo barimo bakora. Ubwo nibwo nicyo nakubwira ko iyo ngira, ariko nkongera nkakubwira ko mu by'ukuri ikiganiro cyawe ugaragaza nawe ko ayo moko ko ari aya politiki, yaremwe na politiki. Urabigaragaza kuko uravuga uti aya moko amahano yabaye niyo mu by'ukuri ayaha ireme. Iyo amahano ataya kubaho, ayo moko ntabwo tuba tuyavuga. Ikindi ukavuga uti abazungu baraje barayashushanya, bashyiraho ko ngo umuntu muremure, umuntu amazuru, ibintu bavuze ngo abantu bashobora kugenderaho kugira ngo bavuge ko umuntu ari umututsi cyangwa iki. Iyo batajya gukora iyo dictionnaire ngo bayashushanye gutyo, urumva abantu bari babanye imyaka n'imyaka batarageze bashwana, ariko bamaze kubishushanya babishyira mu mitwe y'abantu, bigeze igihe noneho nawe ubwawe ugeze aho uvuga uti ngewe ngiye kongeraho akarusho, kuko aho kugira ngo haba abahutu n'abatutsi, ahubwo abava ku mvange bagiye kuba abahutsi. Ni wowe noneho urimo mu bunzi bwoko bwa gatatu. Urumva rero yuko mu by'ukuri ibyo bwoko bwagiye buremwa, ntabwo bwavukanywe me buraremwa.
iki noneho navuga nakwibutsa nshimangira icyo Aloyizi yakubwiye avuga atanga urugero ku bintu byamubayeho we ku buhamya bwe avuga asobanura ko atari umuhutu ko atari n'umututsi ko atari n'umutwe njyewe mbabwiza ukuri ibyo isobanuro atanze uyu munsi ubundi yajyaga bivuga njyewe nkabyumva ko c'est normal ko umuntu atibona mu ubwo bwoko kubera yuko mu by'ukuri ubwo bwoko ntabubaho ariko atanze igisobanuro noneho njyewe kimfunguye n'amaso no kiranyuze ari noneho nshaka kukubwira ngishimangira wibuke niba utarabisoma uzabirebe ni ibintu biri documenté aho mu Bubiligi nujya muri ntuzahari televiziyo uzasangayo trace zabyo uzasangayo inyandiko zabyo Kayibanda muri 64 ashyiraho irandanga muntu modeli ya kabiri y'umutuku byamaze muri modeli ya kabiri mu ndangamuntu ya kabiri bashyizemo inyandiko ngo ubwoko bagaca umurongo abantu bakajya buzuzamo ubwoko nyabwoko ubwoko bwa kinyarwanda bw'ikiryango bo umuzigaba umunyiginya umusindi umugesera etc nibyo bashyaga bakabyandika n'umukono bikandikwa bikuzuzwa noneho munsi yaho y'iryo jambo ubwoko bandikaho ngo ethnie noneho muri ethnie hagati bashyira entre parenthèses hagati mu tubago ngo umuhutu umututsi umutwe noneho umuntu ubwo nuko byari bimeze mu ndagamuntu noneho rero ukaba hari ubwo kuri Kayibanda abantu baje kumubaza batese ko mu ndangamuntu mwashyizemo ubwoko turabuzi ariko hasi mushyiraho ethnie iyi ethnie turandika iki ni ibiki twandika urumva ko ibyo kibazo barakimubajije cyasohotse mu rumuri rwa demokarasi muri 64 yarasubije mu gisubizo yatanze yaravuze ngo umuntu yandikishe ubwoko bumuri mu mutwe urumva rero ko bwa bwoko bubaye ubwo mu mutwe none ikindi kintu kigishimangira iyo nyumvire wibuke ko ibyabyo byose nubwo abazungu baje ngo bakoze ubushakashatsi njye nyamara si n'ubushakashatsi ahubwo nironda koko bari barimo bazana nako sinironda koko ni ibintu byo gupfobya abantu ubumuntu bw'abantu noneho wibuke ko muri za 50 habaye babarura ngo abahutu n'abatwa n'abatutsi muri iryo barura ibyo byabayeho babazaga umuntu ngo ufite inka zingahe ufite ibigega bingahe ntabwo bapimaga noneho ngo bakubwiye ngo ufite metero zingahe ngo izuru ryawe rireshya gute ntabwo ari byo barebaga noneho ugasanga umuntu abantu bavindimwe umwe wenda ni na muremure ameze nk'uwo rwabusisi wawe ariko afite inka zingahe akaba yaba umuhutu iryo barura ntabwo ryakwiriye igihugu cyose ariko ryarakozwe byabayeho noneho se urumva ko ibyo byose ni ibintu bikugaragariza ukuntu amoko yagiye aremwa mu buryo bwa politike ntabwo ari amoko abantu bavukanye none ikindi ngingo ya gatatu musomeje arakubwiye ati njyewe ndi umunyiginya kubera ko ise ari umunyiginya ngenda kubwiye nti ndi umugesera w'umuzirankende wowe ukaza uti abagesera ni abatutsi abanyiginya ni abatutsi njyewe ubwo rero iyo mubwiye nti ndi umugesera w'umuzirankende ngushyize igorora iyo musomeje akubwiye ati ndi umunyiginya wumva gushyize igorora ariko wibagiwe yuko mu banyiginya harimo abahutu mu bagesera harimo abahutu n'abatutsi mu banyiginya harimo abahutu n'abatutsi harimo n'abatwa mu moko yose urahasangamo inyabutatu noneho nk'umuntu wizereye nk'umuntu abantu dutekereza abantu twibaza abantu tutagotomera ibyo abazungu baje bakandika dushobora kwibaza tukavuga tuti ikiryango amoko yacu y'ikiryango biragaragara ko niyo moko kuko no mu nyandiko zacu niyo moko noneho ethnie ntabwo ari amoko tunagiye no mu muco w'ikizungu ethnie ntabwo ari amoko ashwe kandi noneho wareba ugasanga abazungu baza mbere batangira kwandika ntabwo bandikaga ethnie bandikaga ngo race mu mabuku byavuzwe
amabuku ntabwo ari tuni yabaga yanditsemo handikagwamo rerase none uzi rase icyo ari cyo nyamara abazungu baje kugeraho nabo ubwabo basubira inyuma baravuga bati rase mene nimwe nta marase abaho mu bantu hari rase humaine imwe niho duhagaze ubu ngubu abanyabwenge bose umuntu waza hari akavuga ngo arakora ubushakashatsi ngo ni umunyabwenge ngo aje kuza kuvuga ngo hari rase y'abirabura ngo hari rase y'abazungu ngo hari rase yaba hari rase naba nteka ko bashobora kuvuga bati uriya muntu ni mu mwitondere ni murebe ukuntu mwamushakira abantu bamwegere bagerageze kumuhumekera impumeko nziza nta ninze kwirirwa mvuga wenda ngo bamujyana kwa muganga nagarukira aho ngaho gusa nkaba navuga nti mu bintu nge nshima initiative zawe ukora ariko nge nifuza numva byaba byiza ko nk'abantu tuvuga intellectuel abantu dukoresha ubwonko twazajya tugerageza kuzajya dutandukanya ibintu bitatu ibyiyumviro byanjye ibyo niyumviramo byanjye noneho n'ibyo mbona ibyo tubona actuel ibyo bintu ibyiyumviro byanjye bishobora kujyana bigahura n'ukwemera kwanjye singusobanura ibyiyumviro byanjye simbisobanura niba numva mbabara nta muntu waza kumbwira ngo urababara kuko ntiyamenye ukuntu mbabara niba niyumvira ngiye nkakureba nkavuga nti mu byiyumviro byanjye nkakureba nkavuga ngo uriya ni umututsi cyangwa se ni umutwa cyangwa se n'iki ni ibyiyumviro ariko muri ibyo mbona nshobora kubwira n'undi nabonye ntabwo navuga ngo nakubonye ngo uri umututsi no ntibishoboka nibyo niyumviraga ariko mu byo mbona nshobora kubabona nabonye Sylvestre areshya gutya afite metero ebyiri afite n'igikara n'inzobe noneho ibyo nabonye bituma wenda nshobora kuvuga ngo Sylvestre ni umusaza icyo gihe rero kubera ko mpereye ku bintu nabonye n'undi nawe abona ashobora kuvuga ati ibi nibi icyo gihe hashobora kubaho discussion ku bintu tubona noneho hakaba n'ibintu by'ubushakashatsi rero ibintu by'ubushakashatsi iyo hari ibintu ushakashaka ubivana wenda mu bintu byanditswe byavuzwe cyangwa se bivugwa ariko icyo gihe ukora ubushakashatsi ugomba gukora ikintu twakwita analyse critique ukamenya isoko aho bivanye aho bivomye ese hafite ireme nicyo kintu cya mbere ubona ubushakashatsi nemeza ko turacyabwiga imihini mishya itera amabavu ntabwo turahagera ariko mu bintu by'ibyiyumviro byacu nawe n'ukwemera cyangwa se ibyo dusoma twazajya tugerageza tukavuga tuti ahangaha nibyo ngiye kuvuga ni ibyiyumviro byanjye noneho icyo gihe n'ubyumva akamenya ko ari ibyiyumviro byanjye kuko ibyiyumviro byanjye ntabwo bitandukanye n'ibyiyumviro by'undi uwo ari we wese ariko iyo nkoze ubushakashatsi bafite inzira nanyuzemo kugira ngo nkore ubushakashatsi undi uwo ari we wese adashobora no wenda bishoboka ko atanasobanukirwa ariko undi muntu ukora ubushakashatsi yasobanukirwa nibyo nagira ngo mubwire murakoze rwose bwana François Munyabagisha ku bitekereje ndagira ngo wenda mbere kugira ngo sinzi niba bwana Sylvestre yari icyo ashaka kongera ariko mbere kugira ngo utagira ikintu yongeraho reka twe kudigana ijambo bwana Venuste Habiyaremye nawe yagira ikintu we arabyumva ate we mu byiyumviro bye we iki kibazo arakibona ati ikibazo cy'amoko arabona ari bwoko kiragiye mbaza ikibazo kiwe kuri mwese kugira ngo twumve ko twagira aho tuza guhuriza cyangwa se wenda tuza no guhuriza ku kintu kimwe cyitwa kudahuza rimwe na rimwe tugihurizeho ntabuze no tubara duhera tuzatera ndembwa yaka tuzatera ubutaha ariko nagira ngo mijambo na bwana Venuste Habiyaremye nabagira ikintu avuga kuri kino kibazo nagiye mbabaza mwese ku buryo bumwe. Urakoze bwana Celestine ndagushimiye cyane kuba wanyemeye muri iki kiganiro kirimo abantu rwose bumva ibintu ku buryo butandukanye ariko bari kwerekana neza ko bumva ikibazo. Ntabwo nashidikanya ko bwana Nsengiyumva ni umunyapolitiki pe nawe ntabwo ari makanira nk'uko
nawe agira gutya akareba umuntu akavuga ati uri umuhutu uri umututsi uri umutwa. Ngewe navuga ko ari umunyapolitiki kandi naba ntibeshye keretse wampakaniye nabyo ni uguhitamo. Yavuze rero ngo amoko yarakwiye kujya muri espace politique, twari dukwiye kuyashyira muri espace politique kandi niho yibera honyine, nta handi handi nyabona uretse muri politiki, agakoreshwa n'abanyapolitiki akatumaranisha. Nicyo ngicyo mbona cy'amoko nta kindi. Ati Musomesha aratubwira ati hari umubiri wavuze ati yewe ati narebye abanyarwanda asanga bafite indwara, iyo ndwara niyo mu mutwe. Naho Munyabagisha aravuga ati Kayibanda yaravuze ati iyo ndwara iri mu bwonko we yayibonye, yaravuze ati mwandike ubwoko buri mu bwonko bwanyu. Ni ukuvuga ko hari abantu babishyizemo, ni abantu kandi bazi ubwenge nka Nsengiyumva rwose, nibo babishyize mu bantu babumvisha ko ibyo bintu koko ari njye mbona ari nk'umwuka. Abasore b'ubu ngubu nibo bigeze kwivugira bati iby'amoko je m'en fous. Nagira ubundi ahangaha ariko ndi umuntu uvuga ngo ibyo bintu je m'en fous, ariko naba nzi neza muri histoire ikintu byagiye bikora, ngasanga ngomba gukomeza ngatega amatwi ngakurikira ngashakashaka nkamenya kuvangura ibituruka mu myumvire y'abantu n'ibintu bifatika. Ibyago twagezemo buri muntu wese azi ko ari ibintu bifatika byo gutinya. Ikimbabaza rero cy'iyo ndwara dufite mu bwonko ni ukubona dusubiramo kenshi ibintu nk'ibyo bitera amahano, ntitubashe gukoresha ubwo bwenge bwacu ngo tuvuge tutiva ibi bintu ntabwo bifatika, nta reme, ntabwo ari naturel. Aya moko y'abahutu n'abatutsi ntabwo ari naturel, kandi kubera ko atari naturel ashobora kuvamo buri muntu wese akoze effort nkeya gusa yo kureba ibintu ko ari igikoresho cy'abanyapolitiki kandi ko abantu bose atari abanyapolitiki, tukabiharira abo ngabo. Bwana Sylvestre rero ntabwo warunzi, wenda wagira ngo nakubwira ngo ubwoko bwanjye ni ubuhe, nakubwira ngo ndi umwega nkarekeraho. Warivugiye muri cya kiganiro ngo erega ngo iby'amoko ngo ni vie privée. Iyo mbonye ari ukuntu bijugunya hanze ukavuga uti kanaka ni iki kanaka ni iki, nibaza ya privé yabwo ari iyi. Rwose umbabarire, nkunda ibiganiro byawe, ariko ufasha abantu gukomeza inzira. Ibi biganiro twari twabitangiye nabigiyemo ndetse byanyinteresheje kubera iki? Kubera ikintu kimwe, byavugaga kuganisha ku bumwe nyakuri nako ku bwiyunge nyakuri, kuko sosiyete yacu yarashwanyaguritse, abantu bariye abandi. Dukeneye ikintu kitwunga, dukeneye gukura ibi bintu mu bwonko bwacu tugatekereza noneho ikizagirira akamaro abana bacu n'abana babo. Ndumva nta kintu nakubwira Bwana Celestine, ndagushimiye cyane. Urakoze rwose, nabuze wubaye uvuze amagambo avunaguye nagutinze cyane magambo, cyane cyane ko bimaze kuba saa 4 irenga kandi nta mubiri gikuvrufe ibirungu yabaziza kugera byandi tuba tuvugaga mu Rwanda wafunga saa 1 twebwe nabafunga saa 4 bazi ko saa 4 rero kerekana no na Sylvestre nafite kandi kanako yakongeraho kujya bavuze byose, ariko rwose umuntu tumwe gusa no tugasoza ikiganiro cyacu cy'uyu munsi mwumvise ko ntarwo ndimwana ko umwanya wo gukora conclusion kuko amasaha adushiranye kandi n'ubundi nabwiye ko ntanzi ishya rwose nanga yaguye mu mwobo kwa kabiri tuzagaruka ko tubicumukuriye ahangaha. Kereka Sylvestre imara kanenda kamwe gusa cyangwa tubiyavuga kugira ngo turangize ibiganiro byacu. Neko umuntu tumwese ko numva ari cye kandi vraiment ibintu bavuze wumvise rero kago propose none proposition nziza rero butaka buretse gato twashobora kwinigura wavuga amagambo vunaguye rero ariko ubutaka zabigarukaho tukabiheraho twavansa tuyenda kwiri ntambwe nta kibazo rwose. Uburenganzira impamvu ngira ngo kamwe mu mwanya mbisubize neza nuko abangaba bo uko ari batatu ni ibiganiro bya kangahe bamaze kwiexprima Longoma
nuko rero numva uyu munsi ni njyewe waruzanye tushe nshyashya nagusaba yo kumpa iminota mike nasubiza ibyo bavuze bimwe kwa bitari ntabwo nditinaho cyane hari ibintu twese wewe ntacyo ariko uhine rwose icyo ngira ngo mpereho ni ibyerekeye ubwoko ubushize gituma mu kiganiro cyanjye navuze yuko ikibazo gikomeye cyane gituma la problématique ethnique itabona igisubizo ni yuko la vérité historique yacu nk'uko bayipresenta abantu nk'aba ngaba aba ari ikinyoma la vérité y'ubu ngubu ukuri k'ubu ngubu nk'uko bivuga bikaba ari ikinyoma hanyuma la vérité des acteurs ubwayo ni ukuvuga abantu babirimo abanyapolitike sosiyete sivile nk'ukwanyu intyoza nyine zivuga ku bibazo by'amoko ubwabo akenshi usanga ari abantu b'ikinyoma kigize umuntu niyo terime nakoresha ubushize aha rero nagira ngo jitoma mbaze kuko hano jitoma turi intyoza ziri kuvuga kuri iki njye navuze ko ndi umubutsi mbivuze hashize imyaka 30 mbivuga mbo Sebahire wavuze ko uri umuhutu n'ubushize warabivuze nawe byumvise kandi mbona ko uri umuhutu mbo nuza François Munyabagisha yavuze ko ari umugesera w'umuzirankwende yanga kongera najya umubaze ndajya aze gusubiza niba umugesera w'umuzirankwende ari umuhutu cyangwa ari umutwa cyangwa ari umututsi kuko nkuko nawe yabivuze yavuze ko ari amoko yiro tuva muri ariya bivuga ngo ubundi wipresenta uruga kuvuti ndi umwega w'umuhutu cyangwa w'umutwa cyangwa w'umututsi cyo gihe bibaye complete kandi umuzirankwende umugesi w'umuzirankwende w'umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umutwa bon kuko bemera ko izo kategori ari inyarwanda nyine ngo uretse ko abazungu babigize politiki nubwo araza kukidusubiza ko c'est important niba ari umugesi w'umuzirankwende w'ubuhe bwoko murata hanyuma musomeje yavuze ko atari ikintu na kimwe gusa ageze aho noneho aza akamenya kutubwira yuko hari umunyiginya iseko yari umunyiginya nyina akaba umuzigaba aravuga ati ubwo rero ati ndi umunyiginya w'umuziga hanaho nabwo nagira ngo mbijyeho toptics observation nayo mwaze nawe nyine nkuko uriya nibaje avuge niba ari umuginya w'umuzigaba w'umuhutu cyangwa umututsi cyangwa umutwa mu bwoko bw'uko bitatu icya kabiri cyerekeye hutsi uko yagiye abikuba nazari bya hutsi ko nabizanye avuga ngo etc hano aravuze ngo ndi umutsi ndi umunyiginya w'umuzigaba kubera ko ni isi ari umuzigaba yari umunyiginya nyina ari umuzigaba none se kuki ngewe yanga ko mvuga ko ndi umutsi ngo nanjye nitege ubwoko bwa data n'ubwa mama icyo nacyo ukaraza kukinsubiza hanyuma Venuste ndagira ngo mubaze yavuze ko ari umwega ese ni umwega wo mu buhe bwo umwega w'umuhutu w'umutwa cyangwa w'umututsi icyo ni kimwe do kubyerekeye la vérité des acteurs parce que vraiment c'est important hanyuma rero ese muranyumva turakumva Sylvestre niko nabonaga ntuza ntamureba turakumva rwose nacyo donc ibyo ngira babinote baze kunsubiza hari ku byerekeye François Lebel yavuze François yavuze ngo umuntu uvuga nk'ibi bya Sylvestre ngo ubundi ngo yaba ari we wenyine ubivuga ngo bitavugwa n'abandi benshi ngo twamufata nk'umurwayi ngo kuko ngo binyibutsa ngo ibyo bavuga muri 1994 ngo bica abantu barero gukoresha etc rero ahangaha ngarutse kuri kiriya kibazo justement cya François avuga ngo havuga nyine François toujours avuga ati
iby'ubwoko hari ibyo wiyumvira ngo hari n'ibyo mbona akavuga ko ibyo mbona ari byo important aho ngaho turahuza ibyo mbona jisito nuko nkuko babivuze muri 94 ibyo nabo nuko barebaga nyine umuntu uko asa bakamwica akabati n'umututsi bakamwica inkotanyi yaho ziri muri zone yazo ukareba uko asa ikiri umutu bakamwica ibyo ni byo mbona ibyo mbona aujourd'hui nuko bareba umuntu kandi bitanditse muri za katete bakamenya ko ari umututsi bakavugira generali umutu niba yimugire urajura umutu bakamufata kubera ko ari umutu bakamugira ministre de service bakaba bazi bamushinga ibintu bidafite agaciro ibyo ni byo mbona nibyo mbona urabyumva ibyo mbona nuko ubu turimo tuvugana impunzi zigera kuri miliyoni majorite yabyo n'abahutu abatutsi nibo bakeya babuze nyuma bagiranye ibibazo n'inkotanyi ibyo ni byo umuntu abaho ntabwo tuva kuvuga mu cyuga nibyo abazungu rero nabo nibyo babonaga nk'uko nabivuze babonaga mbese bakanabipima ahangaha mubeshyira abazungu ngo ni iby'amoko ngo basuzugura abirabura tusa none se kuri umuscientifique France ko ari kuvuga wanditse n'ibitabo ndetse na Louise Musomesha mwanditse ibitabo ko mwasomye abazungu b'inahangaha nta mateka anthropologique abanditsweho y'uburyo même révolution Darwin etc berekana uko umuzungu yareshaga mbere uko yagiye azaba muremure bagapima bakagira buti niba byanditse se ku bazungu bene wabo sibyo navuga gushize mvuga mu kiganiro mvuga nti ari ibitabo byanditswe byerekana uko abazungu b'Abaskandinave basa uko bareshya uko imisatsi yabo uko isa amaso uko asa n'abarate uko basa kuki muguma kurusha kuyobya abantu ahubwo mukavuga ngo Sylvestre ngo niwe ngo uri ngo abantu nkanjye nyine ngo abanyapolitike ngo ndagira ngo nkubwire rwose turaza ndakuri gukomeza ariko aho ngaho urabeshye cyane ugiye nta kibazo reka wenda akoreka mwibuke ko iminota rwose irimo kudusiganwa abavandimwe mwe kandi mwibuke ko rwose ibiganiro tuzabigarukaho rwose niba ngombwa rwose ndimo ndagira no kugira ngo menye aho turahari ariko reka Sylvestre abanza arangize kameme ariko twarangize ikindi kikamemu cyo kumenya amoko noneho gutaha tukazajya mu byo muri solution nabiriya yavuze ngo abazungu ngo baturutse muri Tanzania ngo ntabwo baturutse muri Congo etc Tanzania na Uganda Uganda na okay nabyo reka mbifate gutyo uretse ko atari ariko tubifate ko baturutse muri Uganda na Tanzania muri Uganda naho hari amoko arenga 26 muri Tanzania arigeze kuri 100 kuki seho basaze ibyo bari relevanti niba créer amoko cyangwa 3 mashyashya y'imbiye pour les mêmes raisons donc aho naho urumva ko ntabwo donc mbo ibi rero bavuga ngo amabarura ngo bazaga umutungo anga c'est important ngo baryabaye muri 50 babazaga umutungo umubare w'inka etc attendez n'ubundi les recherches anthropologiques nuko hano twavuze ibya morphologie ariko ntabwo zagarukira kuri morphologie abazungu bakoze recherche kuri za spénish nuko tutabonye umwanya banditse ukuntu babona abatutsi nyine bareshya nyine na morphologie ariko banavuga ukuntu babona kitiroma yaho batandukanye n'abahutu bavuga n'ibindi byinshi cyane basanze effectivement basanze abenshi mu bitwaga abatutsi haribo bari bafite umutungo mwinshi abahutu aribo bafite muke kuko abahutu barabacakara kuba abahutu barabacakara s'il imyaka 300 biri muri bya bindi mbona urabyumva ni byo mbona kuba ngo abahutu barongeye mu Rwanda bakaba barimo kuba bacakara aujourd'hui today ni byo mbona ntabwo ari vue d'esprit ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo umunyapolitike Sylvestre ngo arashaka kugira gute ibyo ni ibyo mbona urabyumva
n'ibyo mbona ibindi bavuze donc voilà kandi niyo muvuga ngo kuki ngo barebe umuntu akwasa ngo bakavuga iki byose none se we niba wemera par exemple ko abazungu n'abirabura baba kandi ngira ngo urabyemera ko atari ibintu by'irimbano ubyemera utese si ukureba ko umwe asa yera undi akiha akaba ajya gusa n'igikara hari ukundi buryo ubibona bikamara iki kuki wumva buretse gato uraza kusubiza kuki wumva yuko jyewe ntashobora kuba mu muntu nkurikije uko areshya uko asa uko amazuru areshya uko imisaya ireshya nanjye nkavuga ngo ni umututsi ntabona umututsi urabona umwirabura ukurikije ko afite raporo black ukamwita umwirabura ikibazo turabona tufite urabyumva n'imisatsi byose ukabona ko bafite imisatsi itameze kimwe uretse gato ndabunga ibintu bitari byo byinshi kuri wowe ndarangije urarunda ibintu byinshi kandi utari buze kubirangiza nagarutse ku byo bavuze bwana François Munyabagisha numva wamureka abanza akarangiza besoin ukagenda unota kandi muri kiba kiganiro kiragumaho nibe ngombwa tuzongera tumve noneho ucyumve noze yitonze ufata umwanya wo gutekereza rwose nongere nsubiremo nta kintu kitwirukansa ntibujije ko ideba dufite n'ubuzayakomeza mu cyumweru gitaha tukazajya mu bisubizo nyuma rwose mwisantareze nako muravuga igifaransa rwose mwumve mutuje mujye mureka umuntu abanza arangize hanyuma ahubwo wenda ufate note none uzamusubizeho iriya rigima ngiye kurangiza vrema iriya rigima rero bavuze ngo umuzungu ngo mu nama musomesha yarimo ngo umuzungu yarebye abahutu n'abatwa n'abatutsi ngo barimo bashiragurana ngo aravuga ngo mufite ikibazo mu mutwe bo bavuze ngo impamvu yavuze ko umuzungu yavuze ko bafite ikibazo mu mutwe ngo ni uko ngo bari abahutu n'abatwa n'abatutsi no ngo umutwe harimo ngo ibyo no yavuze ko bafite ikibazo mu mutwe kuko bari kubipfa uracyumva c'est différent avuga ati murashiragurana kandi twebwe hano n'abafurama n'abadage hano twe ntabwo duhura ngo dushiragurane n'ibyo yashatse kuvuga avuga ko bafite ikibazo mu mutwe ariko ntimukajye mukoresha za argument donc mukazana des faits zirizo noneho mugasutana des arguments zitarizo urabyumva noneho c'est toujours Venuste nyine avuze ibyo noneho nyine avuga ngo abanyarwanda bafite indwara yo mu mutwe nyine ngo y'amoko ngo bashyizwemo n'abanyapolitiki na Sylvestre etc noneho aravuga ngo ubwoko ngo ni nk'umwuka vous rendez compte donc abantu bicanye 1 million de personnes en 3 mois bajya muri Congo bica miliyoni 2 mu mwuka donc quand même njye basaba hari minimum quand même de je ne sais pas ntabwo ushaka kwemera ariko hari minimum de nibyo natangiye avuga iki kibazo ni seriye cyane twari dukwiye kugifata tutari lejerote tukayibona urabyumva kuko abanyarwanda muri twebwe bateza amaso nitwe bateza amakiriro yo gukemura kino kibazo donc hanyuma rero akanyuma ndangirijeho yavuze ngo Sylvestre mu kiganiro cye yavuze ko amoko ari privé ngo none ngo arareba abantu akabwira ngo ubwoko bumeze gutya naho hazongera bari ikiganiro cyanjye navuze ko effectivement iyo bigumye muri sphère privé amoko ni privé ariko mvuga yuko umuntu wese wiyangaje muri politiki cyangwa yangaje nk'uko muri media agomba kudiringa n'ikibazo cy'amoko y'abanyarwanda gikomeye cyane ikintu cya mbere agomba gukora ni ukudekirina ubwoko bwe niyo mpamvu ni permese kuvuga gukora za investigation ku moko y'abantu bamwe na bamwe mu mateka y'u Rwanda cyane cyane muri 1959 bagiye bagira role mu gushyushya ibyagaho cyangwa gushyushya agatutsi cyangwa se mu kujura role muri politike nyarwanda igendera ku kibazo cy'amoko nk'uko hari hose bagenderaho
ariko ibugenderaho ku buryo bukomeye nko mu Rwanda. Voilà, umbabarire natizaho gato ariko ndangirije aho ngaho je résume. Birumvikana rwose kandi urakoze inshuti mvandi rwose ndabona yamaze kuba saa 4 n'iminota hafi 20 munsi zacu. Nagira ngo rero nsabe bagenzi banjye yaba Bwana Louise Musomere twamaze kumukerereza deja yaba François Munyabagisha we nta kibazo baba baracyari kumanywa mugenzi wanjye Venuste nagira ngo rwose mbasabe ibyo Bwana Sylvain avuga mwagiye mufata note ndetse nagiye nabona ibyo abakurikira dumi kuko baradukurikira ari benshi cyane baragenda batanga ibitekerezo umwe aramara kuvuga ati aho turemeranywa aho nitwemeranywa ku buryo rwose ngiye kubyinjiramo ngo nganire ngo mbigano byatagiye kirekire. Nagira ngo rero ndabona Aloys Musomere ateye ubutoki rwose Bwana Aloys mbabarire umunota umwe n'uburenze rwose chronometre itsino ndahita ndakupa mikoro yawe rwose ariko tubabarire dusoreje ducumbikiye angana kwe gusoza ntabwo dushoje rwose ducumbikira ngaho uyu munsi noneho kwa kabiri gitaha twatumukuririreho tugenda duteye nambwe ku nambwe ariko nagira ngo ndeke Bwana Aloys banza agira ikintu rwose atari cyane kugira ngo avuge umunota umwe guterenga Bwana Aloys ijambo ni ryawe. Murakoze Celestine ntabwo ntinda ni ikintu kimwe gusa Sylvestre yumvise nabi ntabwo navuze ko ntemera kuri umuhutsi nongere mbisubiremo ni wowe wiyumvamo icyo uri cyo ndacyemera ndagifata uko ukivuze nanjye Musomesha Aloys nicyo ngusaba nuko ugomba kwemera niba utacyemera ariko winyita icyo ntari cyo nanjye ntabwo nzakwita icyo utari cyo umuntu utari nicyo ngicyo ndagirizaho ngira ngo aho ngaho byumve neza ntabwo nubaha uko wowe wiyumvamo nicyo n'uwo wiyita uwari nanjye Musomesha Aloys rero kora nkanjye kuri iyo ngingo nibura wemera icyo mubwiye niba ndanacyemera ariko ugifata ninumva wongeye kunyita umuhutsi cyangwa ukanyita ikindi kintu mbivugire muri kiganiro abanyarwanda ngo ndababyumve ngewe nzakorera mu rukiko. Murakoze. Rwose ndabona rwose bikiro biganiro bishyushye cyane gago ntekereza ko abantu barangwa no gutekereza ngo navuga mu kanya basije ari gikomeye cyane kuko tuye agaciro kayo kuko iyi ngingo yatumye hapfa abantu bagera muri za miliyoni ntago ari tugomba kuvuga gutya gusa ibintu tugomba kureba tukumva buri muntu ruhande rwe mu bitekerezo bye kugira ngo tuhe agaciro noneho nyuma turagutera ya ntambwe nyine tuhagana ariko hano hantu kuri radio muri tugomba kumva ko tugomba guhijamba buri wese agatanga ibitekerezo bye evidama kugeza ubu ndabona byagenze neza bwubahane birumvikana rwose ano mwese nshimire ko uko yo mutumvikana bwose ariko mugenda muri gutanga ibitekerezo bye uko abyumva abandi bakabimwubahira noneho abatwumva bakaba bari bazafata imyanzuro yabo ni mu nkundiro rwose tuba tubicumbikiye ahangaha uyu munsi noneho tuzabigarukaho ibihora gatoya umunota cyane noneho wiki François umunota umwe gusa ntiwiryamira ko batavuze ubwoko bwabo nababajije basi umunota umwe turangiza dusoreza ndako ducumbikira ahangaha usoje rwose turagarukaho rwose ara François ijambo ryawe vuba vuba ariko urakoze cyane reka mbanza nsubize Sylvestre ufite amashyushyu yo kumenya ngo ubwoko bw'abantu ariko nagira ngo nitujya tuganira tugerageze no kuzamura intera yo kumvikana twakubwiye yuko ubu bwoko ari ingibwa bwoko yaremwe n'abanyepolitike iyo virusi uwo mugera wamaze abanyarwanda ntabwo numva akamaro byaba bikimariye yo gukomeza kubyiyita ni nk'uko ubu ngubu njyewe maze gusobanukirwa nk'ibintu by'amadini nababajwe no kubona idini ryacu twararitakaje ku buryo gukomeza no kwitwa François babwiza ukuri njye ni ibintu ntirana nabyo sinzi igihe nzabyipakururira ariko ngomba kuzabyipakurura atuka nta mwana wanjye nta mwuzukuru wanjye nshobora niba ari njye ngomba gufata amazina nabisigira noneho rero kuri icyo kibazo cy'amoko kuri icyo kibazo uhatira abantu ngo bavuga amoko ngo barimo y'abahutu n'abatutsi twakubwiye ko ari sinumva ukuntu njyewe rwose nakomeza kujya kwihatira umugeri ikintu numva ko nta kamaro gifite nabyihatamo kubera iki cyakora pour ta curiosité
nakubwira nti n'uzasoma igitabo cyanjye uzasoma aho nkubwira ko sogokuru yari umugesera w'umuzirankende. Urumva, data umbyara akaba umugesera w'umuparimehutu. Wabyumva? Njyewe nza kuza kuba kwandikwamo ngo ndi umuhutu w'umugesera, ariko n'ubwo buhutu bwanjye wowe ntubwemera, warabigaragaje. Si wowe wenyine, aho nyuze abantu bandeba ku ishusho. None se bimaze iki kuvuga ngo uri umuhutu kandi abandi bakubona akabonamo ikindi? Ariko wowe ugomba kumenya icyo uri cyo. Njyewe ndakumenyesha ko njyewe ndi umugesera w'umuzirankende. Nushaka kunyita ukundi, ubwo nukuva yuko uzaba ushatse kunyamburira ikote ryanjye ukanyambika ukundi wishakira. Ibyo ni wowe. Ubwo cyakora njyewe ntabwo nzirirwa nkujyana mu nkiko. Inkiko sinzemera, ntabwo nzemera iziriho z'iki gihe, twarazibonye. Noneho rero nkomeze njye ku kindi kintu, kuko mu mwanya wari urimo uvuga mbabare rwose nabonaga urimo wungikanya ibintu byinshi, ariko ibintu byinshi bimwe bitari byo. Kandi burya mu bintu bibi cyane byica ibiganiro ni uko iyo abantu bungikanya ibintu bitari byo, ukurura abantu mu mutego wo kwibwira yuko ibyo urimo uvuga ari byo. None ikindi kintu nanone, wowe Sylvestre, hari uwavuze ati, ni Venusi, ati mbona uri umunyepolitike. Niba koko nawe wibonamo umunyepolitike ukaba uri umunyepolitike, dufite ikibazo hano, kuko ahubwo hari ibintu tuzagenera kuganiraho cyane, kuko twebwe tubivuga yuko iyi ndwara yatewe n'abanyepolitiki. Noneho niba uri umunyepolitiki, ni ukuvuga yuko nawe ufite uwo mugera, iyo jene y'abanyepolitike badukurura iyi ndwara iracyakurimo. Niyo mpamvu rero kuganira nawe kugira ngo ibintu bisobanuke bizatugora, ariko tuzafata igihe kuko ufite ubushake. Tuzafata igihe rwose twerekane yuko abanyepolitike mugomba kwicara hasi tugashaka urumuri. Twamara kubona urumuri mukabona, mukaza gufata inkoni yo kujya kuyobora abanyarwanda, mutabafata nk'aho ari inka. Noneho rero ikindi kintu ndangirizaho ni uko uravuga uti amoko yakoze amashyano, nibyo tuvuga, ariko warangiza ngo abantu baricanye. Ndagira ngo nkwisabire ikintu kimwe, ntuzajya uvuga ko abantu bicanye. Jya ubivuga nibyo, abantu barapfuye, ariko jya umenya gutandukanya. Ntabwo ari abatutsi bica abahutu cyangwa bisha abahutu, si abahutu bica abatutsi cyangwa bisha abatutsi, si abatwa, ntabwo ari abo ngabo, ntabwo ari, ni udutsiko. Ibyo bintu tujye tubigarukaho, tubishimangire niko bimeze. Ni udutsiko tw'abantu bake biyitirira bakigira abandi bababona ngo bari n'abatutsi. Ubu wajyaho rero ko kukambwira ngo Kagame n'agatsiko ke ngo n'abatutsi. None se niba uvuze ngo n'abatutsi, ngo ni ingoma y'abatutsi, ngo n'abatutsi bica abahutu, Kizito niki? Kizito noneho bavuga yuko atari yanditse mu mpapuro yuko ngo yaba ari umututsi, uretse ko ntazi niba we ariko yiyumvaga, ariko niko byandikwa, niko bivugwa. None se abandi bose, aba bose bahunga bitwa ko bavuga ngo bemera ko ari abatutsi, barahungira iki? Ni udutsiko dufite ukundi kuntu tubona, tugakoresha ibiryo mu buryo bwa politike, tugakoresha kugira ngo tuhume abantu amaso. Noneho tubona uburyo twitwikira igihu tumara abantu, kugira ngo dukomeze twikumire ibintu n'igihugu. Nibyo, nta bindi. Ntabwo nuko bimeze. Nujya kera abanyiginya ubushize twaganiraga n'umwuzukuru wa Mashira, yiyemereye avuga ati mbere yuko ingoma y'abanyiginya iza, cyangwa se mbere ikera, mbere ku ngoma ya Mashira, nta bahutu nta batutsi nta batwa bari bahari. Uranyumvira nawe, ubwo urabyumvise. Nyamara urebe uko we ahagaze avuga ati abahutu, abatutsi, ni ibintu byaje. Noneho abantu bakora politiki bagazana iyo disikuru yo guhanganisha amoko, kugira ngo bo mu nyungu zabo za politiki abantu bamara kwicana bagazamuka banyonye politiki bati mwabonye abaturage bacu badusaranye. Nyamara ibisazi niho byaturutse. Hari umufilozofe wo muri Brazil yaravuze ngo umwami hari umwami mwiza uyobora abaturage neza cyane. Noneho haza kuza umurozi w'amariba aroga amazi abaturage banyweragamo, abaturage barasara, basaze baza kujya ibwami, bajya kubwira, baravuga, umwami yavuga
bakabona ngo umwami yasaze, none bavuga ngo umwami yasaze, baramusarana bati umwami nave ubwo n'umusazi. Umwami arumirwa aburi ayo kuntu abigenza, noneho ashaka kugira ngo yego avuga ati ngira aba basazi ntabwo nashobora kubayobora. Noneho umugore aramubwira atumva twabimenye yuko hari amazi banywa, ari amazi yabo niyo atuma basara, kuko ariko aya yacu yo muri pare ntabwo yo ni mazima. Noneho abwira umwami ati reka tunywe kuri ari amazi yabo turebe. Barayanywa, umwami arasara, nabi bwami bose barasara bahinduka. Noneho abaturage bati hantu mubona ko umwami yabaye muzima, ati umwami yabaye muzima rwose, noneho amahoro arahinda. Ibwo ni muri Brazil, ariko iwacu rero ntabwo ariko bimeze. Iwacu c'est l'inverse. Umwami arasara, yamara gusara n'umwami arimo arakora politique, yasaze, noneho kubera noneho abaturage kugira ngo bagire amahoro bakajya kunywa kuri by'amazi arimo ibisazi, uburozi bw'ibisazi by'ibwami, ugasanga nyine barakoma amashyi, ni ibyo nyine, noneho bakicana bakamarana. None se ubwo wavuga ngo ni abaturage, ngo abaturage bamaranye? Oya, ntabwo ari ibintu bisazi byaturutse mu gatsiko, mwako gatsiko k'ibwami hejuru aho ngaho, nibwo bumara abantu. Nujya muri Repubulika ya mbere, ibyabaye amabi yahabaye ntuzayitirira abahutu, ntuzayitirira abatutsi, ndabikusabye ntuzayitirira abatwa, uzajye kuyashaka mu bantu b'agatsiko kari ku butegetsi. Ibyabaye kuri Repubulika ya kabiri nabyo uzajye kubishaka mu gatsiko k'abo bantu, kandi nta nubwo nakubwira, iyo tuvuze muri Repubulika ya kabiri niyamya abantu bumva ngo Repubulika ya kabiri bakajya guhihanganisha abakiga n'abanyenduga. Ibyo ntabwo ari byo, kuko ntabwo ari byo, ni agatsiko, nta nubwo ari n'agatsiko k'abakiga, ni agatsiko k'abantu bamwe bazwi bafitiye amazina, tubashyize ku rutonde ntabwo twarenga abantu 50. Ndakurahiye muri 94 nabyo ibyo bintu bamenye, ntabwo abahutu bisha abatutsi, abatutsi bica abahutu, na dutsiko tw'abantu tw'interahamwe tw'inkotanyi, na n'ubu niko bikimeze, ni udutsiko tw'abantu. Iyo ndwara François, no guca mu ijambo, abantu baresera baziranye n'abatutsi. Urumva ntabwo nshaka kubica mu ijambo, ariko w'imbare nayo niyo iri kwivuguruze nanjye ngumana kandi ko papa yabwiye bose bane babageseraho n'abandi abatutsi, noneho yari kumenya none itakara rwose usanga itafite agaciro. Mureka twumvikana rwose, tujya inama nk'abaryi b'imbuto. Muretse rwose ikiganiro tugisubikira ngaha, dore maze kuba 4:31 n'amasegonda 57 iruzuye rwose, twe tubicumbikiye ngaha uyu munsi. Noneho ahubwo nimushaka turagisubukurira ngaho gutaha, ko cyagitangiye gushyuha cyane, no tuzagitangira ubutaha gishyuye cyane hano rwose. Mu nkunde rwose duseze hanga hanyuma tuzeraneho tubana n'ubutaha rwose, namwe ubwo naho kuwa kabiri gitaha rero. Tutimva radio mu rero rwose, mbona rwose ibiganiro bishyuye cyane, ndetse kandi nako nagaragara rwose ko mudukurikiye muri benshi, muri gutanga ibitekerezo binyuranye rwose. Dukomeze hanga ko turagira ngo iyo dukunze kuvuga tuti ikibazo kiri mu Rwanda kirakomeye cyane, cyane ikibazo cy'amoko kimeze nk'ikibyimba. Cya kibyimba umuntu ajya gukozaho urutoki kikamurya. Uburo twebwe dushaka no kugira ngo tuzagikande ahubwo rwose tugiturugunye rwose, tugiturubike, tuvanemo amashyira kirimo, kugira ngo yavanemo nyine buri wese agira uburyo gusakuza gutaka urambabaza agira gute, ku buryo bizagira ahantu amashyira namara gushiramo avuga ati numva rwose mbohoye. Cyane gusa njye tugera ngo tugeza aho ngaho. Ure mutwe mu tukiganira ugerekeye amoko, nimushaka tuzabigaruke utaha. Ndabona rwose bwana Venusa arimo gutera agatoki, ngo kabyere rwose ndabore rwose kubera ko jambo gusa mu ijambo n'akantu kamwe gusa. Tubwire ubwoko bwawe bwana. Yewe ufite, ndabizi ko ufite H na T na 3, ugenda ushyiraho rwose nk'uko usanzwe ubigenza, kandi n'ubutaha uzagarukira umunyapolitiki nk'uko wakomeje kwitwara nkawe, tuzagufasha rwose uko umeze, nta kibazo. Uri umwega wo mu Kivenusa. Mubwire ko ndi umwakagara, mubwire ko ndi uwamakara, mubwire iki? Uri umwega w'umuhutu, w'umututsi cyangwa ushyiraho icyo ushaka muri ibyo bitatu ufite.
sindi umunyarwanda nabyo nabihakana niba nabyo bihakana ubivuge ndibuze hera kw'icyo ufata icyo ushaka kunyereho kugira ngo dusoreze aho ngaho rwose bwana Venus ngo ijambo ngira ngo hari icyo ushaka kuvugaho gindi kugira ngo dusoreze aho ngaho icyari cyo ngicyo gusa nagira ngo azakomeza aze ari umunyapolitiki ariko natwe twemereye ko tutajya muri iyo politiki y'amoko tutemeye navuze ko ubwo twasaba rero mwese vraiment urabona ko Bwana Nsengi yumva Sylvestre ikiganiro kiracyashyushye turacyafite ibintu byo kuvuga kubera iki kubera ko bino bintu ntago bivugwa byagizwe tabu ndetse nahoze nifuza ninge ndifuza n'umuntu w'umututsi rwose wiyumvamo ubututsi koko akumva ko ari umututsi rwose waho ndetse barahari biravugwa nabyo nibyo bivugwa bumva ko abatutsi bagomba gutegeka ko bagomba gutegeka abahutu ko utari abagaragu babo ko ntacyo bapfana naho ndimo ndamushaka kugira ngo nawe aze hano kuko ntabwo tugomba gupfukirana gusa ngo turekere aho ngaho ngo kubera ko ngo ibintu byavuzwe na Louise Musomesha byavuzwe na François Munyabagisha ngo tuvuge ngo amina birarangiye ngo turekere ngo oya turagira ngo rwose ibyo bitekerezo bitandukanye byose bisohoke noneho tugire aho duhuriza turahuza nta kibazo ariko tugire ikintu tuzabibyaramo kuko buri wese ufite iyo myumvire itandukanye n'iyundi bizageraho tuzi ikibazo kivuga kiti subundi ayo moko Sylvestre uvuga ahari agaragara mu rufuroje komari byose tuyamazi bara kiri kibazo gikomeye cyane ese Musomesha uvuga ko nta moko abaho kandi ko abanyarwanda batemana kandi bakicana kandi kubera ko amoko y'amanyapolitike nako nkosore y'amanyapolitike ese tubigenze gute bara nutugera aho ngaho Munyabagisha nawe kira ibintu by'ubwenge bucukumbura cyane gushaka urabona abanyarwanda babana bate kugira ngo tume tunyine turazamuka ya ngazi y'ubwiyunge nyakuri nakoze rero muramuke neza ariko nta kwa kabiri gitaha rero kabero amahoro murakaho mwese komeza utaha